mwese aho mutuye ntago tuhazi muri mu biki ukagira ngo hari abandi bafite urugo mwebwe cyangwa se bafite aho mwajya cyangwa mwemwe mudafite aho abandi bagomba kujya ngo ngo tuzagukora ngo ibintu ngo twakore ngo kanaka anyway bamubwiye ngo ibintu ngo twakore the Ben byongera kwemeza yuko ibintu bya bindi byo kujya iwabo kwa papa wa Ben cyagiye babivugisha na bene babo wabo uwo bita the Ben yuko byose byo bari bateguye kandi twabibwiraga ko aribo babikoraga mukagira ngo ni imikino babwiye element ngo tuzajya iwanyu ngo tujye kureba Ben wabo urabyumva nubwo ngo haraga kundi kamaze kwigira mafia muri no game mu Nyarwanda ibyo ntabwo ushaka gukunda ntabwo ushaka gukunda niyo mpamvu ntabwo birangira kuri no live twebwe tugiye kujya mu buyobozi inzego zibishinzwe zishinzwe abanyarwanda icyo kintu tugishinganishe abanyarwanda bishinganishe nako umunyarwanda nka mwene wacu tumushinganishe nitumara kumushinganisha tumabwiye ati bavuze yuko bazamukora ibi ngibi none tuzagire tuzarebe n'urutoki narumwe bamutunge cyangwa se batunge cyangwa se bibeshya n'umunsi numwe tubona n'ikintu na kimwe dukeka ko gifitanye isano no kumenasa umuntu bita element tuzakwereka inzego zunze ibishinzwe tugomba kuzigira gute tugomba kuzibimenyesha ninduri live akakanya bite deka bimeze gute kunumva wari y'amavubi none turabigenza dute dufite ikibazo hano kidafite aho gihuriye n'indirimbo indirimbo tunayireka uze kugira rero urakara burambike sibyo iki kibazo tukivugiyeho mu nyungu wino game cyamaze kurengera cyamaze kurenga ikintu bita indirimbo akakanya sibikiri indirimbo dufite agakundi kihinduye mafia batireteninga ubusugire n'umutekano w'abanyarwanda yuko bazabamenasa outside dialogue urampa umwanya ntagira igitekerezo cyanjye tanga igitekerezo cyawe koze cyane njyewe ntabwo ndibuze gufata side ariko ntabwo ndibuze gushyira amarangamutima kuko inkundura z'amatiku yabanje muri ishuri byo mu minsi ishize yageze kure ku buryo tutakwifuza ko ibintu byongera kugaruka mureke ibintu dusa sinzobe ntabwo mfite amakuru menshi ariko ndakoresha ayo mfite turebere ibi bintu cyangwa turebere iyi saga y'iyi ndirimbo sikosa elementi yayinjiye mate yayigeze mate kubera ko aya masaha asabwa kuyikurwamo kubera iki aya masaha uri gukoresha ijambo ngo baramutegeka kutajya muri iyo ndirimbo ntabwo ari ababyeyi be ntabwo bamufatira imyanzuro kumvikane rero kuri iki kintu uyu mutipe element indirimbo niwe wayikoze audio ayikorera muri 155 ya coach Gaere cyangwa ntekereza ko ari we co-founder iyi ndirimbo yakorewe muri 155 audio niho yakorewe indirimbo irishyurwa amafaranga yo gukora indirimbo irishyurwa miliyoni ebyiri amafaranga aratangwa irishyurwa kugira ngo dusase inzobe dekati ndabizi yuwa deseba cyangwa urifuza ko uyu muziki utabamo ibintu by'amakimbirane n'amatiku miliyoni ebyiri zikimara kwishyurwa indirimbo audio yarakozwe dekati miliyoni cyangwa ibihumbi makumyabiri by'amadolari bahaga element cyangwa aya masaha element yishyuza kugira ngo iyi ndirimbo ayisohokemo element ni igiki ku buryo ashobora kwishyurwa ibihumbi makumyabiri by'amadolari kugira ngo ahe kade na the Ben korabo ahangaha tuze kurebera hamwe noneho kugira ngo ntituze gukoresha amarangamutima twumve ko uruhande rumwe rufite ikibazo ubu turi kuvugana element kugira ngo iyi ndirimbo isohoke ayirimo ayitanga isohoke arishyuza miliyoni ibihumbi makumyabiri by'amadolari yemerewe n'umukire Jimmy umukire Jimmy niwe wafashe amafaranga niwe wamesije muri iyi ndirimbo tujye kugenda gatoya rero kugira ngo ibintu tubishyire ku murongo cyangwa kuri kujya ahagaragara element afitanye contract cyangwa afitanye amasezerano na 155 amasezerano yabo izi mpaka kugira ngo zicike tumenye n'ikibiri inyuma nuko twamanza kumenya amasezerano element afitanye na 155 ameza ate ese iyo agiye gukorera hanze ya studio ni mu nyungu za 155 cyangwa
element afite uburenganzira bwo kujya gukora amakorabo hanze mu nyungu ze bwite. Ibi ngibi ntabwo turi kubirebaho. Tugaruke gatoya rero. Aha ngaha ibihumbi 20 by'amadolari Jimmy yemeye guhereza element mbere y'uko bajya Tanzania kwisanga muri iyi ndirimbo no kujya muri shooting. Bakagera ku kibuga bari bavuganye ko bazagura ku kigo banajyana, bagera ku kibuga Jimmy ntaboneke uyu mukire nkuko biri kuvugwa. Ibihumbi 20 element bamuhaga yiki kuki 155 ka kampani ikorana na element aya masaha imusaba kutabonekana muri kutaboneka muri iyo ndirimbo batishyuwe. Ndeka noneho tureke kuvuga ko umuntu aje gusenya muziki, ibintu tubishyire muri business y'umuziki, tubishyire muri business. Iriya ni company, niba umukozi wabo bafitanye amasezerano hakaba hari ibyo bumvikanye, kujya muri iyo ndirimbo bikaba biri kugonga amasezerano bagiranye cyangwa amasezerano ya company ifite element uyu munsi. Ese Godfa amasezerano avuga yuko wimvugiramo wimvugiramo amukubaza uraza gufata umwanya wawe kamvuge, uraza gufata umwanya wawe wimvugiramo ndakubaza n'usubabaza kandi nkivuga. Let me finish. Vuga uri nduvugisha vuba gate iminota 2 Godfather usoze uri nduvugisha vuba arite nkavuga nawe ariko avuge azineza yuko azibya contract kivuga ariko si umugore ramugirana umugore wawe se ndakwiya reka mvuge nirafata umwanya surukumva. So icyo mvugane kigiki namanje gusasira aya magambo ni kuvuga ndavuga nti kwa iyo tuza kwa dufite iyo contract byari kuza kudufasha. Ntabwo contract tuyifite, ntabwo tuzi niba kugeza aya masaha ibikorwa byose element ashobora gukora byerekeranye n'umuziki urimo kunyumva biri mu nyungu za 155 cyangwa element afite uburyo ashobora gukorera hanze ya company aya masaha bafitanye contract akaba ashobora gukora ibikorwa hanze. Ibyo ntabwo tubizi, ariyo mpamvu navuze ngo biraza kudufasha turamutse tumenya amasezerano element afitanye na 155. Tugaruke kuri indirimbo soza ndashoje deka byaba bibabaje aya masaha hari hagati y'ikibazo, bije kugaragara ko iki kibazo kiri hagati y'abantu ku giti cyabo, hanyuma indirimbo abahanzi bagiye guhuriramo umuntu umwe cyangwa abantu ku giti cyabo bakayibaninga bakima ibyishimo abanyarwanda cyangwa iterambere ry'umuziki muri rusange. Sinzi turi kumvikana. So rero element niwe muntu birabyo kujya yifata nk'umugore akanga kuvuga akagenda ngo ntabwo yaje mu itangazamakuru bazewe na Kade. Indirimbo ni ya Kade, ntibazanemo The Ben kuko The Ben yafashije bano bana. Indirimbo ni ya Kade, uko yahamagaye element niko yifashishije umuhanzi mukuru The Ben. Iyi zitagabiraza kudufasha The Ben ntabizemo, ahubwo Kade na element bahaguruke baze basa sinzobe. Ikibazo ni ikihe? Ikibazo ni cy'amafaranga batari kwishyura element bamwemereye, cyangwa ikibazo nuko 155 idashaka ko element agaragara mu ndirimbo The Ben arimo? Tumenye ko ari amatiku ya mbere bashatse kugarura mu kudindiza muziki nyarwanda. Ndasoje ariko element agomba gukora statement akavuga ukuri na Kade, tukamenya niba yaranze kwishyurwa element cyangwa se niba bari kumunaniza kubera The Ben ayirimo. Murakoze. For the sake yuko ibintu bihagaze contract element afite mu 155 ntimubuza gukora nk'umuhanzi. Element izina ni brand ikomeye, bari abasore bose abarusha izina right now. Urumva element afite uburenganzira bwo gukora indirimbo n'uwashatse wese, afite uburenganzira bwo gukora indirimbo nk'umuhanzi nka brand ye, ndetse agakorana n'abari mu masezerano yabo yuko bari bazi ko bamuguze nk'umucakara bazajya bakora indirimbo ku buntu. Ibyo biza kwanga ariyo mpamvu yashaka no kuyivamo. Ibyo ntabwo twabica ku ruhande, ntabwo twajya kuri contract. Ikibiri inyuma cyose cyonyine ni ikintu cyo kumva ngo element agiye gukorana indirimbo na The Ben, nta kindi. Gateka ijambo ni ryawe. Umva nge narindimo ndabwira Godfather kugira ngo naze gufata amarangamutima ye, uvuge umuntu abagomba kuvuga ikintu uzi ngo contract iravuga iki kintu, sibyo? Niba contract ya ere ivuga yuko nta mundi muntu wo hanze bagomba gukorana, ibyo ni ibintu byumvikana. Ariko niba contract atari uko ngo ukivuga, kubera iki? Ngewe icyo nzi cyo nuko ere ari mu nyungu. Niba abangaba bamushaka bakamwishyura, agomba kujya ari umufungo mwinshi. Ariko kubera iki indirimbo ibingibi Godfather arimo aravuga ngo niba wenda ngo bataramwishyuye, bari kuba indirimbo ikagera ku rwego rwa bose bayipostinga, bose bapostinze kuri page zabo. Ere yarapostinze, Kadara postinga na The Ben arapostinga, sibyo?
bose barapostinze no kuvuga ngo impamvu bose bapostinze nuko babyemeranije yuko indirimbo igiye gusoga ikintu cyo koza dusaba niba mushaka ko rwose hano haguma mu mwuka mwiza na rwango tukabibona ko nta mutima mubi indirimbo iri ya sikosa isohoke ngo ngiye ndirimbo nyimaranye nk'ibyumweru bibiri kadeura muzika bayisha umva mu munyembaraga kabisa areba abantu bazamupostingira abantu abantu bazamufasha muri promotion ibyo twabivuzeho inshuro nyinshi akabahereza indirimbo mbere akababwira tumva dufite boro tugiye gusohora babarira unyumvire kabisa tuzanafate n'akavideo kugira ngo nyine itwike iyo ndirimbo ni nziza chorus ni ya ele iyo ndirimbo rwose ele yego pe hari ukuntu ubufitanye amasezerano n'abantu ukavuga ati uru wacu ahangaha n'ubundi iyo ndirimbo izasohoka mu yuko yakoreye muri 155 siko se bimeze irimo n'ubundi 155 igomba kumvikana ko niyi ndirimbo yakorewe sibyo ariko indirimbo ikagomba kuba iri gateka indirimbo kubera iki ere agomba yakorewe muri 155 nta muntu n'umwe wigeze ujya muri studio 155 indirimbo yakozwe na element outside the 155 ushobora gusanga ari amasezerano ya ere atamwemerera yuko agomba kujya gukora icyo kintu ari naho ugomba kwibaza ko batese ere ni ikigo ry'uko yagiye kwemera ko ibyo bintu bibaho kuko ere andabizi azi amasezerano icyo avuga atazi amasezerano icyo avuga umva twumvikane aho bishingiye ni ahangaha ikibazo bafite bamuteranyije bamujyana ninjoro n'icyo turi tuvugaho mu kivugeho ndashaka kumwese mu kivuge kuko mu cyumva nimba ari ukuri koko ko bamutreteninze yuko ngo bazamubabaza kose bamubaza gute muri urwanda ndi muri ushobora kuba ushobora gukanga umuntu gute ntabwo ibyo bibaho ibyo muri kugana ngo God Fauzi kusetsa hano umuntu aragukanga akakubika mu bwoba ukagira ngo nta nubwo uri mu Rwanda uri mu kindi ngo yuko bazamubabaza ngo ubuzima bwe bwose ngakicuza impamvu yakoze ibyo bintu nimba ari amasezerano kuki bashaka kumubabaza kimafia kuki batajyana mu masezerano aho ayo masezerano akwiye kujya mu butabera ngo bigaragaza kugira ngo mujye kuvuga ati kimafia ngo mugomba kubabaza umuntu rero njyewe ariko mani njyewe njyereka nkubwire ubonye ukuntu abantu iriya poste ejo bundi bayishimiye mw'abantu umwe ni ukuri ntago hakabaye abanyarwanda mwamaze kumenya neza abantu bashaka kwigira amamafia muri no game bashaka kuzi ibyishimo abanyarwanda bite n'ibyo batari bafite batazi ibyo ari byo sinzi ikintu kibanguze icyo aricyo njyewe rero impamvu nari kuri kote yanyu muze kunyumva murabizi umuntu bita shondoroketa ntago cyane uwaka ibingibi tubiziranyeho abantu banyura ahangaha ntabwo tugerageze twumvikane shondoroketa ariko se iri zina namwise ntizinzariryozwa shondoroketa sinjyana uwaka ariko ku makuru make mfite twumvikane ikintu kimwe ndeka sibyo twumvikane ikintu kimwe mugerageze mureke gukoresha amarangamutima niba kugeza aya masaha tubyumvikane mumanze nibisimbuka nani gigateka miliyoni 20 element ari kwishyuza nayiki nayo kujya muri kolabo nayo kujya muri kolabo ya ntuza ya nani ya uyu musore nta miliyoni 20 ikindi kintu mugomba kubwira abantu ino ndirimbo ikintu mugomba kubwira abantu ntabwo ari ya deben indirimbo ni ya kade deben umuvane muri zisa deben abivemo indirimbo ni ya kade turabizi ariko none uretse muri ibi bintu papa nta miliyoni 20 ziri muri ibi bintu niba zitarimo rero niba zitarimo umva gahunda ukuntu imeze aha ni ibintu bishingiye ni abantu badashaka kuko element akorana na Deben kuko bazi ko bamwibwira ijoro rya isengo niko gusenyuka kwa 155 kuko abanyarwanda bamaze kumenya yuko izaba ari eshek itabaho mu mateka yabo uretse gato icyo nicyo navuze nagarutseho mu kanya aya masaha ibi bintu twumvikane nuko umuziki tuza tukawufata twumve ni business my friend umuntu yafashe amafaranga ayashyira muri lebo yashowe ntabwo ari business twamaze tureze kuri aka kantu nyuma business ko bivugwa yuko element yashyize hariya akavuga ati azagomba kuzajya yishyurwa buri kwezi n'uyu munsi ngo ataramwishyura na rimwe ari nacyo kintu yapfuye na Bruce Melody kuko yamwishyuzaga amafaranga akavuga ati akajya kubwira bosi ngo uriya mutipe ngo arimo aranyishyuza uriya mugihinga se ntabwo twamuguze nta masezerano bafitanye bro ntajye kubareka cyane ibyo amasezerano uriya mutipe ntabwo bibareba right now urimo ugiye kureba umusore yuko yakoranye indirimbo na The Ben that's the problem nicyo kintu cyonyine bafite ntabwo element bamurisha barabatibe ntabwo bamurisha ntabwo bamugaburira urakoze cyane gahunda iteye irya kwinjiza nk'abandi bose
urumva aho niteye irya nokuva ngo icyo abantu ariko manje ikintu cyo nababwira cyo nuko element agomba kuyagarara no kukubunona ni wuyoboye tureke ndyo vuga ngo ni umuproducer niwe muhanzi hano nona ha ubunona right now uri kuri reka niwe muhanzi element ari kuri ruhande rwose man ikintu temo kumva ngo agomba kuyagararaho uriya ni umwana muto yabamaze kumukanga bamuhurije ari nk'abatangaza cyane z'ijoro bamuhuriza ngo muri Kigali University wenyine buramutera nayo kumwe ngo n'undi studying nakora muri leta ngo cyo kintu cyo gifite amaso nka y'umutubu baramubwira ati ngo baramukanga baramuhabura niba muziko mufite amasezerano kuki mudastanding by your own contract mwagiranye mukajya gukanga umuntu kimafia saa 9 z'ijoro deka kankubaze kankubaze element ubu tuvugana bamushimuse nako bamushimuse nabo bashaka kugenda ku mategeko ariko ibyo bavize element ahanda ibyo terabwa mu bwa bamushoko zareka babwiza ukuri mbabare mbabwiza ukuri buri muntu wese agira ikumufuza ibintu ubi imana yazambabariye imana yazambabariye ere akaba afite studio yiwe na wundi muntu bari gukorana kuko ngiye nago numva ikintu njye ahubwo narizi ko ubu ngubu none ari bwo game igiye kuryoha sibyo the ben yakoze indirimbo na ele uri kumva cyazaba na ngombwa na ele nawe na ko brisa gakorana na the ben bamaze kwishyira muri kona iteye ubwoba bamaze kwikona renga hantu runaka bishyira hantu yuko bo icyo bajyana n'urwango ibyo bakore ben murabizi byose abana bikangishije element ramuga ati nuko ikintu nk'iki ngiki ngo turagusoza ariko abatipe bamusoza bafite ubasha bwo kumusoza ngo baramusoza yibumbabaza rero ibingibi barabirwaniramo ariko ni kade muri kwicira ibintu ni kade muri kwicira umuntu indirimbo ya kade yebo rero sinzi impamvu impamvu mu kwicira kade se kade ibingibi birenze kade man umva ngo oya ibyo birenze kade nawe urabiza ari oya kade birenze kade rero twumvikana ikintu Brian hari ikintu muri kwire muri gusimbuka hari ikintu muri gusimbuka kandi giki kiri kurya ahantu turi kumwe nubwo deka turikumbwira gutyo hari ikintu muri gusimbuka iyi ndirimbo aya masaha ifitwe nande abantu bose nange ndayifite nange ndayifite n'amashusho rwose uri kunyumva kubera iki niba kugeza amasaha bayifite byararangiye kubera iki batari kuyisohora banza wumvite ariko siyo ntabwo ari kumva ibibazo wa mama none umutipe wanjye walai ntibashaka kumva element muri andirimbo forget about amafaranga mane by'amafaranga wabivanye reka tugende gakeye icyo bashaka ikintu ndi kukubwira ni element atari muri andirimbo ijwi rya element na the band imwe element warabivuga ho iki element arabivuga ho iki element bamuteye ubwo babamo nimba yaragiye jewe icyo jambo ryo nashaka ko hari undi mu bonus ushaka kumva se nta muze abantu tirabandi ubwo jambo ryo kumva ko element abasa bamuteye ubwoba nta myanzuro agomba kwifatira nibyo ntashaka kumva nayo mpamvu turi live nimba utarubizi rero urakoze cyane element rero nawe aravuga ati mpamvu amafaranga ariko godifa uba wiriwe mba niriwe ariko se wibaza ko ndije igendo ryo bigera kuri tweet y'ibi bintu nakoze tweet imbere yanyu mwese iyi tweet maze iminsi itatu nyikoze y'ibi bintu nje muntu wakoze iyi nkuru bwa mbere urukuba Brian iyo ndebe twite nakoze maze iminsi itatu niba tarine icyo ndi kukubwira ni iki ngiki element nari reka nkubaze nari reka nono nange reka nkwibaze reka mbivuge ko mwose tahaje nyamukuru batari gushaka yuko iyo ndirimbo isohoka reka mbikubwire umva gahoro kuri meze uburese gato element nari te kubina ryarya urimo kunyumva element nari ryarya element nari ryarya ntabwo ubaza kukwemerera nk'umwana muto uraza kukwemerera ntabwo uraza gukunda element nari ntabwo element buri muntu akufata nk'umwana muto element element yakoze iki element ndikumba kubwire element nawe aravuga ati mbere yuko indirimbo isohoka mu mpamvu amafaranga mwanyemereye oya oya niko bimeze niko bimeze ntabwo ko bimeze yarayakoranye yakoranye inama na basebuja uretse gato yakoranye inama na Tondoro kitabira wavuganye na basebuja ndikukubwira none se wavuganye na ba element yakoranye inama na gaere yakoranye inama na yakoranye inama na 155 twumvira yavuganye na element wewe uvuganye na sebuja simama kaye kadomo kanya kanga kunyita ba murabuga sebuje ngo ugo kadere tugende gati nuko wavuganye na basebuje mane ntago makuru yose ngo ngiye kuvugana na basebuje none amakuru yose ngo bavuga kandi amakuru yose agomba kujyana abantu bakayamenya bakamenya uko makuru kufita makuru nuko wavuganye na nyirubwite niko bimeze none se nyirubwite kufita amakuru ya nyaye ndi kukubaza none se uyu nguko ari kuvuga afite side yindi y'irundi ruhande aya masaha ko turi kuvuga gutya erega wicyo hari muri Kigali anniversary hari abaseriveri
Amugonga ibyo amasezerano n'ango tukemeje amasezerano none se kubera iki yemeye kujya gukora indirimbo hanze kandi abizi neza ko amasezerano akaba bazikintu kimwe akaba bazikintu kimwe Element niye ni Element niba yavuye muri muri gato Element yavuye muri muri country record siko bimeze oya ibya uretse gato ni rugero ngiye kuguha uretse gato Element ni injije nagaze gusoma amasezerano ntimujya mushaka umuntu avuga nuvuga ngo Element ni ko yavuye muri country record yagiye amahoro kuko ntabwo yigeza gonga amasezerano yarafitanye na Nobja siko bimeze nibi indirimbo yakoze akayikorana ya David nani ya Kade niba mu masezerano afitanye na 155 ariho aho bigongana cyangwa bikabita bimwemerera 155 it's the right kuvuga ati mu masezerano dufitanye ntabwo ugomba kujya gukora indirimbo hanze for free umva rero mu masezerano afitanye mbere yuko ajya gukora indirimbo hanze yasomye ibyo bintu ntabwo birimo elementa zigusoma elementa zigusoma ni umuhanga azica amasezerano avuga none se amasezerano yayishe ku busake hanyuma ajya gukora indirimbo hanze kandi muri 155 bimugoye birabyo koro byo kwitsinaza nk'abakobwa nasoke avugira ati kuri bimeze Ente niwe muntu nje mfana numuvuga nabi wicecece. Umukora ibintu bihagaze. Sa mutima ntago biza gukunda. Oya ntabara n'umuntu tari kumva. Twebwe turi ku kibazo kindi. Turi ku kibazo kindi ndirimbo bro. Reka makuru tuyaguhe rero kuntu hagaze. Aha. Amakuru kuntu hagaze no kongoko. Yego. It's not about contract. Nani ubwo ari ikindi kingo ikintu biki? Ikibazo ni kimwe. Ikibazo no mu bita Ben ari mu ndirimbo umwe. Nani ubwo ari Kade. Ni Ben ari imundirimbo imwe nande na element that's the problem nyuma y'ibintu byose bya bo bivugiye yuko element naramuze ko akoze ibyo bintu kuri bo azaba ari gusenyuka ko 155 ibyo bintu ko yuko element bazabimuze zanti ngagiye ngo irusororo umva ikibazo nkikubwire rero nange nkubwira amakuru mfite naha aho ruzingiye umva aho ruzingiye n'ikibazo ku makuru mfite ikibazo ni ikingiki naho ruzingiye nuko 155 ifite amakuru ko element bashaka kumutwara tugeze twumvikana ari ngomba kugira element urete gato nari reka ndangize urete gato element atishimiye hari ahantu agomba kuhava ibyo n'uburenganzira bwe azasesa amasezerano acyo hagende biravugwa ko miliyoni 20 umuherwe Jimmy Muyumbu yarambitse hasi aya urete gato mureke mwinigane nkari amafaranga miliyoni 20 twumvikane umva Brian mu bivugisho kuri nabyo mu bivugisho kuri niba urete gato urete wumve biravugwa ko nivuga ngo biravugwa ko bivuze ngo ntabwo ari amakuru ahagazweho ijana ku ijana mutubyumvikane biravugwa ko miliyoni 20 kugeza amasaha ziri pending umukire Muyumbu Jimmy ashaka guha element ariko bagashaka kunyuzamo ngo kwishyura korabo yaragiye guhereza kado miliyoni 20 zari ziki udusubire muto tujijisha zari ziki biravugwa ko ziriya biliyoni 20 z'amadolari urumva ko zinarenga miliyoni 20 umukire yashyize hasi agashaka arizo kure krita wapi oya bamuhaye miliyoni zirenga ijana bamuhaye miliyoni 180 ubwo mperuka mugiye kwifata mugendere ku 20 element ntagari imagaje zo mu isoko element niyo muhanzi wa mbere dufite brand yange right now ariko se Godfather nawe naso natinyuka ngo miliyoni 20 urimo urarekita producer wa mbere mu Rwanda n'umuhanzi wa mbere mu Rwanda icyari mwe bro hanyuma ibingibi rero nitugaruka ibintu nimuze kubita Mico the best wandika gusa
ntimuze kubifata ngo mubivane muri business muyambura gaciro muyishire muri show bize gusabira duka matiti reka mbigusubiriye mibi turi kuvuga none ureka no kubica ku Rwanda ko nawe ndabizi kutajya urya indimi kandi uvugisha okay gateka ijambo biri mu rwango kandi rugaragarira buri muntu wese indirimbo zo bundi barayikosinze bose none kwera iki indirimbo igomba gusokamo babiri kandi indirimbo ari yabatatu twaranabibonye niki kibyishye nyuma niba ari no kugura abana kwishyura niba n'indirimbo itanishyuye bakayishyura ariko indirimbo igasoka iyi indirimbo bashaka gukuramo amajwi kuki se batari gukuramo aya Ben ngo hasigare Kade na Ere uzi kondi cyo gutangwa ni uretse gato kankubaze ahantu bishingiye kuri aka kanya deka bo bamaze kubwira element nge kibazo mfite niki ngiki ntabwo ibyo amakontract n'ibiki byose uramutse usanze yuko koko ibyo bintu byawe byo kumubwira ati tuzakumenasa comment yawe yabari ibyo ngibyo byo ntabwo ibyo ngibyo kuvuga ngo bazamumenasa ibyo bigize icyaha aramusa afite ibimenyetso ajya kubarega kuko ibyo ngibyo nitotezwa ibyo byo twaza gukora re nicyo kintu kikomeza reka nze mvaha ngo gatoya dekatire urumva aho ngaho icyo kintu tutarageraho element ntabwo ari umwana nta nubwo afunzwe azi gusoma amasezerano urakoze cyane icyo mvuga ni kimwe n'iki nk'amakuru mfite nuko aya masaha amasezerano reka mvuge Kade na bose we wamukoreye irandimo cyangwa umuri inyuma uri no gushyamba yuko obetse ari muri mujya kuvuga aravuga ninga ninkari burete bumve umva aka kantu kumbika neza ara amasezerano ushaka kuvuga aravuga yuko element bamuzinyo ramubwira ati uzakora 155 gusa nta wundi muntu uzakorana burete sinzana impamvu yo kwagaruka nakubwiye ko ubundi wasanga Jumiar amafaranga yemeye gutanga atara yatanze none ahubwo wenda 155 kavuga turabizi niba Jimi ari kugwereza 80 twe turashyiraho ijana ariko amakuru mfite nuko 155 ivuga ngo amakuru mfite 155 ivuga ngo amafaranga bemereye umukozi wacu tugomba kugiramo percentage element yo gukwija muri iriya ndirimbo twumvikane aya masaha na element byagiye hano ndabiza ari kutwumva biravuga ko aya masaha bafashe amafaranga urakoze cyane uburetega kugira ngo duce impaka ndamushaka kugira ngo ibintu bigende neza dekati sibyo niba mvuga mu by'ukuri ko muri mu murongo muri mfite balance niba fata amafaranga bemereye element angahe niba bayazi wabwiye ko ndavuze 2020 urabihakana ariko nge niba makuru mfite kanze soze babarangiye gusobanura ukuri ibintu magazine gutyo uburetega winiga n'inkari kandi soze ijambo ryanjye mane okay nukuvuga ngo aya masaha bareke amazimwe sibyo kugira ntabwo 155 yahagaritse n'irimo ngo ntibeho bayisibe oya amafaranga uretse gato amafaranga bemeranye na element aya masaha nibamwishyure indirimbo element ayisohokemo hari cyo bitwaye ayisohokemo amafaranga asohokemo indirimbo isohoke niyo makuru mfite ntahagazeho umva nkubwire rero naho muri gufata business mukayishyira iruhande mukazana amaranga mutima gate kuri njyewe ari uko nguko yaba ari indi update ivuye kuri bya bisambo kuko byaba byamaze kubona ko ibintu byo kumenasa ntabwo abo biti uravuze ngo mvugana na Shondo Roketa uravuze ngo mvugana na timu ya Shondo Roketa ubwo njye navuze ati ayo makuru niho yabavuye ntabwo mvuze wowe aho yavanye aya makuru urete gato aya makuru urete gato hari abo bayabwiye bakayakubwira aya makuru yiberewe na element yanyibwiriye ko ikibazo afite niba mwishyura amafaranga indirimbo bari buyire kure element nareke kujijisha abantu none ubu ndamenya wishyuwe nandera ko ubundi tuba turi kumwe nk'amatama n'amabingo ndamenya uri ku rugo ntabwo tumenya urabizi kwivuza iryo jambo ubu ntuki gateka deka musobanurire ka ubukundi ibintu ubwiro bafite
reka mabwire uko ibintu bimeze ibyo bintu muri kuvuga ngo byi ngo by'amafaranga ibihumbi ngo 20 ngo 25 ngo ingahe reka nkubwire ikibazo ahantu kiri indirimbo ni ya Kade amasezerano amasezerano ele afitanye na 155 na amasezerano y'ubu producer sibyo naga amasezerano y'umuhanzi urakoze sibyo naga amasezerano ahari numu producer yagiye muri 155 kwa kwari umu producer bamurokirise nk'umu producer ntago bamurokirise nk'umuhanzi amasezerano rero na y'ubu producer rero Kade yasabye ele yuko yamuzira mu ndirimbo nani igiceri kijana amwatsi aramubwira ati do ndirimbo ngiyi ni njyewe nawe na Ben arabyemera sibyo na kiguzi na kimwe kirimo kubera ko ni umuhanzi afite uburenganzira bwo kujya gukorera hanze afite uburenganzira bwo kujya gukorana indirimbo n'umuntu ashaka afite uburenganzira bwo kuririmba arashaka kubera yuko amasezerano na 155 na ya producer ntagara y'umwartiste indirimbo rero indirimbo rero irakorwa kubera yuko na mategeko ntago bimugonga ntago bimugonga nibyo nahereka yo mvuga yego ntago ibyo bimugonga kubera yuko yagiye gukora nyine indirimbo tu ibyo afite uburenganzira n'uko ni umuhanzi ku giti cye noneho nanubwo bayikoreye muri 155 ikibazo rero ikibazo nagari indirimbo ikibazo ahubwo nukumva yuko ere kuba ari muri 155 none bakabona aririmbanye na The Ben wenda bafitanye nk'ibibazo twagiye twumva nyine ubwo turi kugenda kubwira ukuntu ibintu bimeze byabo bavuze ati ni gute ngo bamwibwire ngo enemy wacu wa mbere bita The Ben mugakorana mani mvuga ngo nta kintu twadusigaranye twaturangiye naho ngo ikibazo kiri it's not about money it's not about anything ni ikibazo cyangwa n'ikindi kibazo mani urabona nk'ubu ntago uko njyewe mbyumva nuko nabibonye so we ntago yigeze ifata so sibyo uretse gato kiri hari ko nanjye mwinjiriza cyangwa nanjye mfata ijambo ryanjye nivugire uri kumva mani n'ikibazo nuko bwo nyine mu kuntu byagenze abana bivuze nimugoro bavuze ati ngo ingice dushaka no kudelaying ino ndirimba ntirisi igihe tutazi cyane nari ndi gukubwira nago sowe yigeze mani ino ndirimba niba mwarayumvishe siko ni nziza ku buryo ndakubwiza ukuri ino ndirimba nandubwo ari kumara n'iminsi itatu ni nayo ni myinshi itaruzuza 1M n'iminsi ibiri nabyo birashaka kuri ino ndirimbo ni nziza pe sibyo kandi urumva ko indirimbo yabaciye mu matwi barayumvishije n'urwango ni mu bivuge hari umuntu umbwiye hari umuvuga izina rye arambwiye ati Godfather ntabwo mu masezerano elementi afitanye na 155 harimo ayi ubuhanzi bwe n'abaproducer gusa uretse gato uwaguhaye mesaje nagiye ayimpaye uretse gato ntabwo uza kugura ngaho yivuge neza uza kungura kanyisome aranditse ngo urukumva hari ahantu biraza kugira ati tuyoberwe niba hari n'umuntu utanze amakuru batubeshye uretse gato oya ambwiye ko uretse gato umuntu ambwiye ko uretse gato uyu muntu ambwiye ko uwo muntu ninde oya niba uvuga nari ntabwo njye mvuga source y'amakuru umuntu ambwiye shondoroketa kubwiye ngo iki ndava kuri revi yange ndumusa ntabwo njye mvugana na shondoroketa kandi urabizi ko ntajya mbikora deka turabizi ntabwo ibyo bintu bombo platina umuntu usakubwiye amakuru yiye uvuga ko urabwiye na shondoroketa aha ngaho urabura ukunje ntabwo bikunda gahunda iteye itya nituza kuvuga hano njye mpamvu nafashe umwanya genda urebe twitter nakoze ejo bundi naribajije kubera iki mugende urebe twitter nakoze ifata neza uretse gato uyu muntu aravuze ngo message urayifite reka nabyo ndabarayibonye kuri hano ni ukuvuga ngo we baravuga ko ahangaha tugiye kugira ngo duce amazi imwe ibintu ntibize kuba amatiku bize kurangira gutya ariyo mpamvu nabwiye ko umuntu uri buze kugira urufunguzo rw'ibi bintu siko bimeze Kade agomba gukora statement kuko biravugwa ko Kade yamaze kwishyura element amafaranga yose nta mafaranga amufitiye yakorabo kuko avuga ko yamwishyuye ku ruhande rwa element mugerageze mubyumve ntabwo nshanga ibintu bize kuba amatiku ku ruhande rwa element
we element agomba gufungura kanwa akavuga ibyo vanga kinyitangaza makuru kinyiza makuru no mutinganye no mugore kuri zashora kuvuga so ibintu biteye gutyo ninde so usha batinganye kuvuga erike se mpungo yabaye abirimo ngaka kwereka urete gato analysis de cat niba kade avuga ko yishuye element amafaranga nta dena mufitiye ariko 155 ikaba iri kumunaniza gusohora indirimbo bitera amasezerano bifitanye element naze ace ibi bintu bitarazana umwuka mubi element azavuga ati narishwe nta kibazo mfitanye n'aba bantu kumva uretse gato message ndayiguha umuntu arambiye ngo reka nyisome arambiye you need to say this ere kwa sekunde uretse gato ere kubijyanye no kuhanzi byabyanditse nabi wihanga niba bibiri kucanga kubijyanye n'ubuhanzi bwe reka ndabizi kuyifite kubijyanye n'ubwo bihanzi bwe nta contract afitanye na 155 AM y'ubuhanzi bamufite mu biganza ka producer not umuhanzi naramwishyuye nta mafaranga bamugomba baramwishyuye baramwishyuye nta mafaranga bamugomba ahubwo bo bababajwe nuko Beni abatsinze akaba akoranye na producer wabo baramukanze uretse gato baramukanze kugira bashongira hengo kugira after party ayivemo ngo badaseba tugende gato yanga tugende gatoya sibyo elementi ni elementi ni rugaba gara ni ikigoryi ki kuburyo abantu bashobora kumukanga mu bintu bitari mu masezerano tugende gato se ntudusomye somye message uretse gato turi muri Kongo turi Burundi turi bafite documentation nyine ibyo nakubwira ngo ubwe ko ubutumwa uretse gato tugende gato none ugende gato mufitanye ari mu hamwe dushaka kugira ngo uzamubabaza ngo uzamumenasa reka duhumurize element uri kumva twumvikane rero element ntabwo nabyitwara manabi element araza gucika amazi element naso ngiye kujya kuvuga iki ngiye my point ni ingi ofete tunasoza yego element nuramuka wemeye yuko uva muri ndirimbo ngo kwako ibintu barimo kugukangisha n'ibiki byose bazakora mu gihugu kigenda ibikigenda ku mategeko nk'u Rwanda uzi kuri mukuri ukava muri ndirimbo uracika amazi forever kakumbwira ikintu kimwe de cat element si muzi biraho ndakubwiza ukuri ko ibingibi element ari kwiririsha element aravuga ati ni mu mpumufungo mwanyemereye indirimbo isoke nyirimo udusomeye amakuru imuntu akwihereye none ntonje gusura ibingibi element irimo ikintu ashaka kumva nawe Brian uri hano mu gihugu cy'u Rwanda cy'uyu munsi urashingira kuki ubwira ngo umugabo nka element ufite ubwanwa urongora umukobwa aje karongora undi ko bamuteye ubwoba ariko kumva ngo byumvikana ijambo ni ijambo reka nkubwire twe hano turikije umva nkubwire umva nkubwire wivuga ngo umuntu nagashobora kugutegeka mani sibyo ibyo bintu ibintu wari kugira ngo ni ibintu byoroshye kandi ni ibintu biremereye byatari era niba ari muri 155 wenda uyu munsi tukaba twaragiye twumva ngo hari amabifu ngo ari hagati ya Deben ngo na coach wenda ejo twumva ngo ele ngo na Brice urumva na ko ngo Deben na Brice urumva ko ibyo bintu by'amabifu n'ubundi ubwo bihoraho nyine bihoraho ibintu byabaye ikindi element ni king paso baramubwiye ngo ni tugufata ngo tuzagukubita reka nyamara rero uravuze ko tugiye gusoza reka nze nkubwira ikintu kimwe sibyo niba turahanga mu byukuri dushaka kugira ngo uyu muziki n'aya makimbirane ntagaruke uyu muziki tuwubungabunge nkuko mumaze igihe mubikora kubungabunga umuziki ukuntu ikintu kigiye gukora indirimbo muvuze ko twese twagize indirimbo sibyo element uri live ubyumve cyangwa se mu bimwohereze ubutumwa mu bufate ntagira umuntu n'umwe ugukanga as long as uzi kuri mukuri indirimbo ugomba kuyikora kandi noneho na Kade nawe Kade ino ndirimbo niba bashaka kuyikuramo element ngo ayivemo n'ukuri n'uyisohore nawe n'usohoye iyo ndirimbo n'usohoye iyo ndirimbo element atarimo kanze nkubwire rero ubutumwa cyambere ikosa rya mbere ryo gukoze uraba ugambanira bagenzi bawe ibi cya mbere ntabwo muri okay kabiri uraba ubaye complicity y'ikintu cyitwa mafia style muri nogeri n'inganzwa byose inganzwa mu buganzwa kanze niherekade ubutumwa reka niherekade ubutumwa element agomba kujya muri ino ndirimbo element ntibamukange ino ndirimbo yarishyu indirimbo warayishyuye byarangiye nimba mu mategeko bidahari n'ibice byose byo guhamagara umuntu saa cyenda z'ijoro mukamumenasa mukamubwira ati tuzakubabaza antiri ngo wicujije ibyo ntabwo bishoboka mani ibyo ngibyo n'amategeko agomba kubihana mani ubwo ni ugukanga umwenegihugu
uretse gato Element aracyari umukozi wa 155 dufite ere niwe muhanzi dufite kandi ere indirimbo yanyu ni nziza wemeye kuyipostinga man ejo bundi mwese mwarapostinze uri gukoresha muri bari abamaranga mutima Brian urimo gukoresha amaranga mariko rwose oya njewe kade nange ndabikuriye amaranga mutima irandirimbo nidasoka harimo batatu bazayireke ntizigere nana nibishure nibishure indirimbo isoke c'est tout Omosa umaze gusomera ubutumwa umaze gusomera aha ngaha ntago muza gufata abantu uri gufata urwara mukarugira Burundi cyangwa ikindi cyo umva nta gitera bwo baryemewe nta gitera urakoze cyane bibwire bari bahama okay element bampama sakina jizo yes or not mutumwa tsomye bakoze inama ari kumanywa mutumwa tsomye bivuzwa ko gato barampamaga bakoze inama nk'umukozi wabo kandi n'umukozi wabo bagomba gukora inama si umukozi wabo se gukora inama ntago ari gukangara bamukanga ari kujya kubarega ntabwo byemewe ntabwo ari umwana ibintu byose biba ku bajene bani kigarugira ngo bose bari ariko umutipe ari umukimana aho kuko yagize ukamugira kuba hirya rutazi kusoma rutazi kugenda ariko reka nkubwire Godfather sinzi ikibazo sinzi ukuntu byagenze ndabizi neza yuko ushaka yuko umuziki nyarwanda utera imbere n'amakimbira narimo uyu munota nange reka nkubaze ejo mu gitondo indirimbo nisohoka buretse ejo mu gitondo indirimbo nisohoka irimo Kadera de Ben yonyine biragenda gute indirimbo nisohoka ni ejo indirimbo nisohoka irimo Kadera de Ben wenyine ere yavuye mambwira comment yawe ya mbere uburetse gato ntabwo iyo ndirimbo nakwemera kwisohoka twarwanya ntisohoke umva nkubwire yaba bibabaje So ariko mihagaze urete gato dekade kade biravugwa ko ntabwo hari umuntu unyoroje message ntabwo rivugwa ari we ambiye ko kade yishyuye element amafaranga yose ya collabo yaramwishyuye ariko andi makuru mfite bivugwa ko amafaranga yishyuwe ari miliyoni 2 zo gukora audio ari zo gukora indirimbo nk'umu producer amafaranga ya collabo ahanga biraza kwitwa ibihuha kugira ngo kade ubwo bivugwa ko hari umuntu mpaye message kandi ziko ari umuntu wa hafi wa kade avuze ko yishyuye element amafaranga yose ibintu ni bibiri rero niba yarishyuye amafaranga yose element indirimbo igomba gusohoka niba ihari video irahari ariko amakuru mfite ni uko video abo basore batayifite video ifitwe na 150 twumvika niba rero bayifite uretse gato tukaduca impaka kade iyi nkuru ivuye ku muntu w'inshuti wa hafi wa kade umva nkubwire rero kandi ageze kuri aka kantu kugira ngo nanasezere reka udusezere ariko uzi yuko ino ndirimbo Godfather nta niyo afite cyane ubwo ntayo mfite nta kibazo ariko nta nubwo nta nubwo ngiye no kubegendera niba rero makuru ufite ngo indirimbo iri muri 155 ni uvuga ngo that's the biggest ndatangutse misinformation I've ever seen in my life. Okay, nakiba zo mufite misinformation that's why we are here. Aku ni meze indirimbo ni yakade. Ndabizi ko somali yakade. Direct bara iranze muhereza. Kanso kano teka. Kanso ze kano kano. Niba amakuru ava kwa ku bantu ba hafi ba kade. Bivugwa ko kade yishye element amafaranga yose. Nta dena mufitiye. Urimo kunyumva? Kade arabuzwa n'iki gusora indirimbo element arimo. Gwahi dinayi sohora niba yari cyuye niba yaramwishyuye cyatako atayiko kumvikana erega kadarumvikana na erarumvikana ikibazo era amagara kadakabimo ikibazo era no ikibazo niba yari cyuye indirimbo nta dino afite elementi ikibazo era afite nuko umumenasa hano dusasinzobe uvuze ko hano tubonye makuru ko kade yishyuye elementi sibyo nabo barabizi kade ararwana niki niba ari muri business ndafata indirimbo umuhanzi yahaye umuhaye club yaramwishyuye nta cyamubaza afite nabandi ndirimbo y'abanyarwanda menta kaje kuvuga ngo indirimbo ngo ndayivamo ngo mumvanemo ngo kwera ko bantanze nico kibazo nico kiduteranyije aha ngaha right now no element rero nasohoke sibyo ibintu ni bibiri aya mafaranga element aremera gusubiza amafaranga bamuhaye kugira ngo cyo muri indirimbo niba bashaka kuyisohokamo kuki atabisanga ariko se kubera icyo arinda kuyisohokamo kandi baramwisi gufata element ntabwo ndi kumisire cyane bro ndabwo ndi kugufata element mukamugira ngo umwana wawe umuntu bigeze bamumenaje mukubwira ati tuzakora ngo nase niyo nashaka kumva none nacyo ushaka kwivugaho nimba kuko byabaye iramutse ihari uretse gato iramutse ihari byaba binarenze n'iyi live habayeho menace yo gukanga umuntu ngo bazamugirira nabi ibindi bitwa twakora uvugize umwana akarengana ngo atazanagonga ni nacyo tukidutaranyije aha ngaha right now ibyo rero ni ukuvuga ngo icyo ni ikiri bitandukanye n'iyi ndirimbo ibyo bahita badukorera indirimbo ntuyifite shyira umuzigo hanze none turebe
bazaje iyo kontra bazayijyane mu mategeko ariko ibyo bavuga ngo muzamena so muri ibyo ntago birimo shyira umuziki ibi ngiri rero reka nze nkubwire ko umuntu uri inyuma yo kundi bidasohoka uvuga ati ni muswe elementi nake gukina abantu elementi aravuga ati muha amafaranga munsigayemo elementi yagiye mu ndirimbo akora audio amaze gukora audio ajya muri video ngo ntagashaka isohoka ku munota yego elementi aravuga ati kandi ibintu uzabimbwira nyuma elementi aravuga ati muha amafaranga yanjye indirimbo yanjye isohoka nate gukina abantu uduha abantu babiri bakwandikiye kugira ko yishyuwe kandi ariko se nari nanese Godfa wowe bakubwiye yuko elementi bamurimo amafaranga ngo kugira ngo indirimbo isohoke cyane urakoze cyane Elementi mbere yuko bajya Tanzania urukunyumva bivugwa ko ninjye nkoresheje amugo bivugwa ko bivuze ngo ibyo bintu ntago mbihagazeho nta evidence ko ngire evidence ifatika nabyo nabwiye nkuko nango muri kuvana ibyo mwaguye ntago mufite inyandiko nta notero abifinye ko biravugwa ko mbere yuko bajya Tanzania bamaze kwishyura miliyoni ebyiri bamwishyura nka producer bagombaga kujya Tanzania ariko umukire wa financial ya ndirimbo ari we Jimmy yemerera elementi miliyoni 20 ariho haruje izo 20 rero nungire ngusubize miss promotion mfite watangiye uvuga ngo niza rekritema gase gato yariko ubwo manzu nyumve rekaze nyine rekaze aho nongiye kugaruka nkubye nantu 155 iziramo muraza kunyumva kandi nyemera muraza kumva point yanjye noneho elementi abwira abo bakorana nabo ngiye Tanzania gushutinga nabonye kiraka umukumva uretse gamusa Wabaye nta muntu numwe ubizi. Wabaye gato. That's not true. Nyine reka nze vuge iyo that's not true ariko reka nkubwire amakuru. That is not true. Okay. Elementi aragenda. Abo bakorana na company imufite. Uretse gato. Basebuje baramubaza how much money. Urashaka biology kuri mavuga yuko elementi indirimbo yakoreye hanze ya 155 akajya yikora bugegera nyine kujya bashimuje batabimenya yagiye kujya muri Tanzania arabahamagara ababwira ati ngo ngiye gukora indirimbo na The Ben ngo baramureka aragenda nyine biologic ni buzigeye mu ino game yumva neza kandi ntabwo dushaka kuvuga ko utayizi ntabwo nyizi oya cyo ntabwo nyizi ariko bere yo kugenda ndakuzi ugiye live yarangiye bwa yarangiye umva gato harya we barangiye bivuga gute mana utagendana oya byarangiye wese uravuze ngo live yarangiye izi logic element yahamagaye coach gahera na boss muvana amaranga mutima muri kese usome message ebyiri z'abantu bahasi ibintu baza bose bakubwira iyo message muri gusoma nababwiye ngo elementi ya masari maboko ya 155 ntabwo tuza amasezerano nimuze de contra 155 na elementi ni umunyarwanda w'independent kandi dawe nimba wibuka neza nubwo wenda batatweretse ngo umuntu asome ngo amasezerano ngo harimo iki nimba wibuka neza elementi bamutwara avuye muri country agiye muri 155 yagiye nk'umuhanzi cyangwa yagiye nk'umuproducer none turakoze cyane kuvuga ngo 155 bimufite nk'umuproducer kubera iki urakoze cyane elementi noneho uretse nyine ikindi oya nanjye buretse ikindi kandi iyaba nonaha harimo ikibazo cy'uko atarishyurwa ntago amafaranga rero yatuma afata umwanzuro wo guhita avamo indirimbo igasigarana abo bantu babiri niba koko pe wa mugani ibyo bintu byumva neza nk'uko twikumwe ntago ikibazo ari amafaranga kade agategereza agashaka amafaranga yanashaka agatwerereza abantu ariko bakaba ikibazo ni abantu ikibazo ni abantu ari indirimbo na mu ndirimbo na The Ben kuko bazi ko mu isura yabo bazagaragara nk'injiji zabaye mu mateka y'u Rwanda iyi ndirimbo amafaranga aboneka akishyurwa elementi indirimbo izasohoka atarasohoka umva nkubwire ukuntu ibintu bihagaze ikibazo umusa iyi game uyizi ntabwo uyizi my friend deka ntongere kumbaza
urabizi ko nyizi cyangwa ntabizi nimubizi neza uzikuntu byatangira babaranye mu bazaka bazo kanyuma mu gitondo ino ndirimba isotse iriho Kade iriho na The Ben bonyine wakomezuka uwabyemera ukabihagarara ukabwira abantu ngo amaranga mutima ngo yafidinga abanyarwanda baturi mariko naye turi kuvuga ukuntu ibintu bimeze kandi abizi neza kubizi ubica ku ruhande niba uburetse gato twumvikana ikintu kimwe naumva reka njewe ngenda giye reka nkomeze mbakurikira reka ntabwo ibintu byo kujya muzana amaranga mutima niba business ni business niba mbere kugenda reka dusoze na ibintu rero niyo kushaka kubaka mukavana ibintu mu bantu amaranga mutima navemo niba hari contract bitaragenze neza uyu mwana yishyuye muri cyo kuzana amaranga mutima mba nkubwire rero ku bintu bimeze Kwenye tubisure muna na mkono naka ganyo. Element wamu babu na kontrakti. Umba se njira biyumveneza. Nimbari kontrakti kujiba tamu nishiroga. Wadaba tamu nishiro. Naje kwa regesha kontrakti niwa bataru. Na wabaje kumujira regesha kontrakti niyo. Bareka kufuwa mgonu kujibu nisoka. Kumugongesha kontrakti nubundi. Yuko. Kandi mukanyimaje kubyemera ko yasinye nk'umuproducer ubukoze cyane ahongaho rero uretse gato element ntabwo ari ikigoryi niba yarasinye producer bakaba bari kumusaba ibyo atakoresheje ibitari mu masezerano nareka indirimbo isohoke hanyuma none niba ashaka kumwataka yitabaza inzego z'ubutabera niko bimeze cyangwa atwereke ko yarenganye ariko muzaga gusubira ku bwana ibintu mubigezeje ibaze ko ibintu murimo muravuga ibintu ibaze ko ibintu murimo muravuga atari byo byatu atari byo ntanagwe byo byatuza akaba yitwi kuvuga akaba ari niyo mpamvu akaba ari niyo mpamvu ko ibintu bigiye kugenda uranyica uko niko kuri uyu muziki uzaho bakatukoresha ibintu bigiye kugenda apana maranga mutima uko ibintu bigiye kugenda kuko icyatu uzanye twamaze kukirega hirya no hino kuri bijya kugenda kwa kirenze element n'umukozi wa 155 element n'umukozi wa 1 nuko nguko ikibintu bigenze ngiyewe ngiye na ndababaye gatembere kugenda kadusoze sobanukiwe ngiyewe ndababaye kugira ngo ngiyewe asobanurire nuba ngo twamaze twamaze kumba ikindi gitekerezo nyine afite igitekerezo so gahunda kuri meza nuko nguko turabizi neza twese nibitekerezo bya abagiye bandikira abandi wabyumvishije ukuri dufite mpagaze uje na kwijana nuko haraga kundi hababajwe no kumva ya makuru yuko element yakoranye indirimbo n'abasore badahuza forget about money si ibya amafaranga si iki yakoranye indirimbo n'abanzi bacu ba mbere ari nabyo bamubwiye ati ntasubira ku indirimbo ati tibeshi ndirimbo isoke anze harimo amajwi yawe ngo uzabure ibyo tuzagukorera ngibyo abo twakuri The Ben tuzabikuma inshuro zingahe mafia style ngo bashaka gukora agakundi gashaka kwigira abantu batutazi ibyo sinzi icyo bakeka kare icyo gusa nge uko mbizi ninjiji nuko nko bihagaze gateso ariko sempe ikibazo ko dufite umuha ko dufite umu producer mwiza ele none kubere ibyo bintu by'amabifu agomba kuzajya gukorerayo kugira mana ino ndirimbo mwabantu mwebwe mutarayumva ndayiba ninzi nimba bwira ngo ni nziza pe ni nziza ku rwego rwo hejuru nawe wibaze wabonye kuri post iwe ariko reka nzanyende kureba kuri account mbere kugenda nugenda iriya ndirimbo iracyariho iriya flyer iracyariho ni iriya jambo wabwira Kevin Kade right now njewe Kevin Kade niyihangane atuze gusa ikintu mwisabiye Kade indirimbo nidasohoka nk'uko mwayikoze muri batatu ele akavamo ngo uyisore na The Ben b'umuntu w'umugabo niba unanahombye n'ubundi bwo ufite nuko hano muri game niko bigenda umuntu arahomba akihangana cyangwa se akanunguka iyo ndirimbo uzayihorere pe nimukenera kuyisora muzayisore mwese muri batatu nk'uko twabibonye ibyo bintu ni wihangane ntubyiteho indirimbo nidasohoka muri batatu niba ari n'amafaranga ukayabura uzabwira abantu bazagufasha reka tubyite wenda ko ari ikibazo cyo kwishyura da niba ari ikibazo cy'amafaranga Kade uziranye n'abantu benshi itwerereze hasi hejuru hari byo niba ikibazo cy'amafaranga iyo ndirimbo yishyurwa ariko iyo ndirimbo kugira ngo iyo ndirimbo isoke ako niba kabeshisha isoke niba ari ikibazo cy'amafaranga ikindi kintu cyanyuma wabwira element ni igice elewe ni umunyakuri n'ubundi yagiye kujya gukora iyo ndirimbo ele azi gusoma ere azubwenge ere kwanza ubu ngubu nawe ndabizi neza ko ari mu ntambara kuba ubu none hari ele uri hejuru abantu bose bari kumva yuko ari ele uri hejuru nabyo ndabizi neza ko nawe ari ikibazo kitamworoheye ariko ele
shira mukuri rwose wagiye gukora indirimbo hanze amasezerano warayasomye iyabo uzi neza yuko amasezerano akugonga ntago ari kujya guhemuka nawe guhemukire 155 kandi ari abantu mukorana bya hafi muhorana ari umuryango wawe ariko niba nategeko na rimwe wagonze ukaba warakoze indirimbo nk'umutima wawe mwiza nk'umuhanzi ushaka kugira ngo nyine ibihangano byawe abantu babimenye banabikunde na muntu wiyera sinzi ukuntu biri bugende uko baguteramo ubwo kose uko byagenda kose n'ushaka uzabivuga cyangwa biri mu rwango kandi rugaragarira buri muntu wese indirimbo se bundi barayikosinze bose none kwera iki indirimbo igomba gusokamo babiri kandi indirimbo ari yabatatu twaranabibonye niki kibyishye inyuma niba ari no kugura abantu akishyura niba n'indirimbo itanishyuye bakayishyura ariko indirimbo igasohoka iyi ndirimbo bashaka gukuramo amajwi y'umuntu kuki se batari gukuramo aya Ben ngo hasigare Kade na Ere reka mabwire uko ibintu bimeze ibyo bintu muri kuvuga ngo byi ngo by'amafaranga ibihumbi ngo 20 ngo 25 ngo ingahe reka nkubwire ikibazo ahantu kiri indirimbo ni ya Kade amasezerano L afitanye na 155 na amasezerano y'ubu producer sibyo naga amasezerano y'umuhanzi urakoze sibyo naga amasezerano ahari ni umu producer yagiye muri 155 kuko ari umu producer bamurokirise nk'umu producer ntago bamurokirise nk'umuhanzi amasezerano rero nayo umu producer rero Kade yasabye ele yuko yamuzira mu ndirimbo nani igiceri cy'ijana amwatsi aramubwira ati do ndirimbo ngiyi ni njyewe nawe na Ben arabyemera sibyo nta kiguzi na kimwe kirimo kubera ko ni umuhanzi afite uburenganzira bwo kujya gukorera hanze afite uburenganzira kujya gukorana indirimbo n'umuntu ashaka afite uburenganzira kuririmba arashaka kubera yuko amasezerano ya 155 n'aya producer ntagara y'umwe artist indirimbo rero irakorwa kubera yuko na mategeko ntago bimugonga nibyo nahereka yo mvuga yego ntago ibyo bimugonga kubera yuko yagiye gukora nyine indirimbo tu ibyo afite uburenganzira n'uko ni umuhanzi ku giti cye noneho nta nubwo bayikoreye muri 155 ikibazo naga ari indirimbo ikibazo ahubwo n'ukumva yuko ere kuba ari muri 155 noneho bakabona aririmbanye na The Ben wenda bafitanye nk'ibibazo twagiye twumva nyine ubwo turi kugenda nkubwira ukuntu ibintu bimeze byabo ni gute ngo bamwibwire ngo enemy wacu wa mbere bita The Ben mugakorana mani mvuga ngo nta kintu twadusigaranye twaturangiye naho ngo ikibazo kiri it's not about money it's not about anything ni ikibazo cyangwa n'ikindi kibazo mani urabona nk'ubu ntago uko njyewe mbyumva nuko nabibonye so we ntago yigeze ifata so sibyo mani ino ndirimbo niba mwarayumvishe si ikosa ni nziza ku buryo ndakubwiza ukuri ino ndirimbo nta nubwo yari kumara n'iminsi itatu ni nayo ni myinshi itaruzuza 1M n'iminsi ibiri nabyo birashaka kuri ino ndirimbo ni nziza pe sibyo kandi urumva ko indirimbo yabaciye mu matwi barayumvishije hari umuntu umbwiye hari umuvuga izina rye arambwiye ati Godfather ntabwo mu masezerano elementi afitanye na 155 harimo ayi ubuhanzi bwe n'abaproducer gusa uretse gato uwaguhaye mesaje nagiye ayimpaye uretse gato ntabwo uza kugura ngaho yivuge neza umugeni wanjye uza kungura akanyisome aranditse ngo urukumva hari ahantu biraza kugira ati tuyoberwe niba hari n'umuntu utanze amakuru batubeshye uretse gato oya amakuru ari gato umuntu ambwiye ko uretse gato uyu muntu ambwiye ko uwo muntu ninde oya niba uvuga nari ntabwo njye mvuga suru y'amakuru umuntu ambwiye shondoroketa kugenga iki ndava kuri revi yange ndumusa ntabwo njye mvugana na shondoroketa kandi urabizi ko ntajya mbikora deka turabizi ntabwo ibyo bintu bombo klatina uwode umuntu usakubwiye amakuru yiye ntabwo nubwo ukora bwaye na shondoroketa ahangaho urabikunda
gahunda iteye irya nituza kuvuga hano ngiye impamvu nafashe umwanya genderebe twite nakoze ejo bundi naribajije kubera iki mugende muri twite nakoze ifaze kwe neza uretse gato uretse gato uyu muntu aravuze ngo message urayifite reka nabyo nabayibonye kwibine hano ni ukuvuga ngo we baravuga ko ahangaha tugiye kugira ngo duce amazi imwe ibintu ntibize kuba amatiku bize kurangira gutya arimo unabwiye ko umuntu uri buze kugira urufunguzo rw'ibi bintu siko bimeze Kade agomba gukora statement kuko biravugwa ko Kade yamaze kwishyura element amafaranga yose ha amafaranga mufitiye yakorabo kuko avuga ko yamwishyuye ku ruhande rwa element mugerageze mu byumve ntabwo nshanga ibintu bize kwa amatiko ku ruhande rwa element we element agomba gufungura kanwa akavuga ibyo avuga ati nyitangaza makuru ati nizamaguru no mutinganye n'umugore kuri za shora kuvuga so ibintu biteye gutyo ninde so shaba tinganye kuvuga Eric se mpungo yabaye abirimo ngaka kwereka uretse gato nanis de card niba Kade avuga ko yishyuye element amafaranga nta dena mufitiye ariko 155 ikaba iri kumunaniza gusohora indirimbo bitera amasezerano bifitanye element naze ace ibi bintu bitarazana umwuka mubi element azavuga ati narishwe nta kibazo mfitanye n'aba bantu kumva uretse gato message ndayiguha umuntu arambiye ngo reka nyisome arambiye you need to say this ere kwa sekunde uretse gato ere kubijyanye no kuhanzi byanditse rabi wihanga niba bibiri kucanga kubijyanye n'ubuhanzi bwe reka ndabizi kuyifite kubijyanye n'ubwo bihanzi bwe nta contract afitanye na 155 AM y'ubuhanzi bamufite mu biganza nka producer not nk'umuhanzi naramwishyuye nta mafaranga bamugomba baramwishyuye baramwishyuye nta mafaranga bamugomba ahubwo bo bababajwe n'uko Beni abatsinze akaba akoranye na producer wabo baramukanze uretse gato baramukanze kugira kugira ayivemo ngo badaseba tugende gato yanga tugende gatoya sibyo elementi ni Elementi ni rugaba gara kini ikigoryi cyo kuburyo abantu bashobora kumukanga mu bintu bitari mu masezerano. Ngiye gatese ntudusomye wabyoreye. Somye message uwete gatumwa. Turi muri Kongo ba? Turi Burundi turi bafite document. Ngiye kugira ngo njangu ubwe ubutumwa uwete gatumwa. Ngiye gatese. None ubwe ndi gatese. Mufitanye. Ariyo mpa udushaka kugira ngo elementi babaza ngo uzamume nasa. Reka duhumurize elementi uri kumva twumvikane rero. Elementi elementi ahubwo nabyitwarama nabi elementi araza gucika amazi. Elementi naso ngiye kuvuga n'iki ngiye my point ni ingi ofete tunasoza yego elementi nuramuka wemeye yuko uva muri ndirimbo ngo kuko ibintu barimo kugukangisha n'ibiki byose bazakora mu gihugu kigendera ibikigendera ku mategeko nk'u Rwanda uzi kuri mukuri ukava muri ndirimbo uracika amazi forever kangu kakumbwira ikintu kimwe de cat elementi simuzi biraho ndakubwiza ukuri ko ibingi bielementi ari kwiririsha elementi aravuga ati ni mu mpumufungo mwanyemereye indirimbo isoke nyirimo udusomeye amakuru y'umuntu kwihereye none utongeye gusura ibingi elementi ikintu ashaka kumva nawe Brian uri hano mu gihugu cy'u Rwanda cy'uyu munsi urashingira kwitu ubwira ngo umugabo nka elementi ufite ubwanwa urongora umukobwa aje karongora undi ko bamuteye ubwoba ariko kumva ngo byumvikana ijambo ni ijambo reka mubwire twe hano turikije umva nkubwire umva nkubwire wivuga ngo umuntu nagashobora kugutegeka mani sibyo ibyo bintu ibintu wari kugira ngo ni ibintu byoroshye kandi ni ibintu biremereye byatari era niba ari muri 155 wenda uyu munsi tukaba twaragiye twumva ngo hari amabifu ngo ari hagati ya Debeni ngo na coach wenda ejo twumva ngo elengo na Brice urumva na Kongo Debeni na Brice urumva ko ibyo bintu by'amabifu n'ubundi ubwo bihoraho nyine bihoraho ibintu byabaye ikindi element ni umwana king paso baramubwiye ngo wende tugufata ngo tuzagukubita kwa dufitiye contract byari kuza kudufasha ntabwo contract tuyifite ntabwo tuzi niba kugeza amasaha ibikorwa byose element ashobora gukora byerekeranye n'umuziki urimo kunyumva biri mu nyungu za 155 cyangwa element afite uburyo ashobora gukorera hanze ya company aya masaha bafitanye contract akaba ashobora gukora ibikorwa hanze ibyo ntabwo tubizi ariyo mpamvu navuze ngo biraza kudufasha turamutse tumenya amasezerano element afitanye na 155 tugaruke kuri indirimbo soza ndashoje deka tugaruke kuri indirimbo soza byaba bibabaje aya masaha hari hagati y'ikibazo bije kugaragara ko iki kibazo kiri hagati
y'abantu kugiti cyabo hanyuma indirimbo abahanzi bagiye guhuriramo umuntu umwe cyangwa abantu kugiti cyabo bakayibaninga bakima ibyishimo abanyarwanda cyangwa iterambere ry'umuziki muri rusange sinza turikumvikana so rero element niwe muntu birabyo kwijya yifata nk'umugore akanga kuvuga akagenda ngo ntabwo yashyize mu itangazamakuru baze we na Kade indirimbo ni ya Kade ntibazanemo The Ben kuko The Ben yafashije bano bana indirimbo ni ya Kade uko yahamagaye element niko yifashishije umuhanzi mukuru The Ben iyi zisagabiraza kudufasha The Ben ntabizemo ahubwo Kade na element bahaguruke baze basasa inzobe ikibazo ni ikihe ikibazo ni cy'amafaranga batari kwishyura element bamwemereye cyangwa ikibazo nuko 155 idashaka ko element agaragara mu ndirimbo The Ben arimo tumenye ko ari amatiku ya mbere bashatse kugarura mu kudindiza umuziki nyarwanda ndasoje ariko element agomba gukora statement akavuga ukuri na Kade tukamenya niba yaranze kwishyurwa element cyangwa se niba ari kumunaniza kubera The Ben ayirimo murakoze for the sake yuko ibintu bihagaze contract element afite mu 55 ntimubuza gukora nk'umuhanzi element izina ni brand ikomeye bari abasore bose abarusha izina right now urumva element afite uburenganzira gukora indirimbo n'uwashatse wese afite uburenganzira gukora indirimbo nk'umuhanzi nka brand ye ndetse agakora na bari mu masezerano yabo yuko bari bazi ko bamuguze nk'umucakara bazajya bakora indirimbo ku buntu ibyo biza kwanga ariyo mpamvu yashaka no kuyivamo ibyo ntabwo twabica ku ruhande ntabwo twajya kuri contract ikibiri inyuma cyose cyonyine ni ikintu cyo kumva ngo element agiye gukorana indirimbo na The Ben nta kindi gateka ijambo ni ryawe nge narindimo ndabwira Godfather kugira ngo naze gufata amarangamutima ye uvuge umuntu abagomba kuvuga ikintu uzi ngo contract iravuga iki kintu sibyo niba contract ya ere ivuga yuko nta mundi muntu wanze bagomba gukorana ibyo ni ibintu byumvikana ariko niba contract atari uko nguko ivuga kubera iki ngewe icyo nzi cyo nuko ere ari mu nyungu niba bangaba bamushaka bakamwishyura agomba kujya ari umufungo mwinshi ariko kubera iki indirimbo ibingibi Godfather nimara avuga ngo niba wenda ngo bataramwishyuye no bari kuba indirimbo ikagera ku rwego rwo bose bayipostinga bose bapostize kuri page zabo ere yarapostinze kadara postinga na The Ben arapostinga sibyo bose barapostinze no kuvuga ngo impamvu bose bapostinze nuko babyemeranije yuko indirimbo igiye gusoga ikintu cyo koza dusaba niba mushaka ko rwose hano haguma mu mwuka mwiza na rwango tukabibona ko nta mutima mubi indirimbo iri ya sikosa isohoke ngo ngiye ndirimbo nyimaranye nk'ibyumweru bibiri Kade ura muzika abayumva ni umunyembaraga kabisa areba abantu bazamupostingira abantu bazamufasha muri promotion ibyo twabivuzeho inshuro nyinshi akabahereza indirimbo mbere akababwira tumva dufite boro tugiye gusohora babarira unyumvire kabisa tuzanafate n'akavideo kugira ngo nyine itwike iyo ndirimbo ni nziza chorus ni ya ele iyo ndirimbo rwose ele yego pe hari ukuntu ubufitanye amasezerano n'abantu ukavuga ati uru wacu ahangaha n'ubundi iyo ndirimbo izasohokamo yuko yakoreye muri 155 siko se bimeze irimo n'ubundi 55 igomba kumvikana ko ni indirimbo yakorewe sibyo ariko indirimbo ikagomba kuba iri gateka indirimbo ntabwo yakorewe muri 155 nta muntu n'umwe wigeze ujya muri studio 155 indirimbo yakozwe na element outside the 155 ushobora gusanga ari amasezerano ya ere atamwemerera yuko agomba kujya gukora icyo kintu wese ari naho ugomba kwibaza ko bati se ere ni ikigo ry'uko yagiye kwemera ko ibyo bintu bibaho kuko ere andabizi azi amasezerano icyo avuga atazi amasezerano icyo avuga umva twumvikane aho bishingiye ni ahangaha ikibazo bafite bamuteranyije bamujyana ninjoro nicyo turi tubivugaho mu kivugeho ndashaka mwese mu kivuge ko mu cyumva nimba ari ukuri koko bamutreteninze yuko ngo bazamubabaza ko se bamubaza gute muri uru Rwanda ndi muri ushobora kuba ushobora gukanga umuntu gutyo ntabwo ibyo bibaho ariko Godfather uzi kusetsa hano umuntu aragukanga akakubika mu bwoba ukagira ngo nta nubwo uri mu Rwanda uri mu kindi ngo yuko bazamubabaza ngo ubuzima bwe bwose ngakicuza impamvu yakoze ibyo bintu nimba ari amasezerano kuki bashaka kumubabaza kimafia kuki batajyana mu masezerano aho ayo masezerano akwiye kujya mu butabera ngo bigaragaza kugira ngo mujye kuvuga ati kimafia ngo mugomba kubabaza umuntu rero njyewe
ariko mana njewe njereka nkubwire ubonye ikintu abantu iriya poste ejo bundi bayishimiye mwabantu umwe n'ukuri ntago ntago hakabaye Rwanda mwamaze kumenya neza abantu bashaka kwigira ama mafia muri no game bashaka kuzi ibyishimo abanyarwanda oya bide nibyo batari bafite batazi ibyo ari byo sinzi ikintu kibongoze cyarecyo tubyumvikane mumanze mwibisimbuka nani gigateka miliyoni 20 element ari kwishyuza nayiki nayo kujya muri collab nayo kujya muri collab ya ntuza ya nani ya uyu musore nta miliyoni 20 ikindi kintu mugomba kubwira abantu indirimbo ikintu mugomba kubwira abantu nagari ya deben indirimbo ni ya kamwe ya kade deben umuvane muri zita deben abivemo indirimbo ya miliyoni ya kade turabizi ariko none urimo ibintu papa nta miliyoni 20 zirimo ibi bintu niba zitarimo rero niba zitarimo umva gahondo ukuntu imeze aha ni ibintu bishingiye nabantu badashaka ko element akora na Deben kuko baziko bamwibwira ijoro rya isengo niko gusenyuka kwa 155 kuko abanyarwanda bamaze kumenya yuko izaba ari echec itabaho mu mateka yabo uretse gato icyo nicyo navuze nagarutse ho mukanya aya masaha ibi bintu twumvikane nuko umuziki tuza tukawufata nti twumve ni business my friend umuntu yafasha amafaranga ayashyira muri rebo yashoye naga ni business twamaze tureze kula kugando nyumbi business ko bivugwa yuko element yashyize hariya akavuga ati azagomba kuzajya yishyurwa buri kwezi n'uyu munsi bataramwishyura nari imwe agace kintu yapfuye na Bruce Melody kuko yamwishyuzaga amafaranga akavuga ati akajya kubwira bossing uriya mutipe ngo aramwishyuza uriya mugingo azi ntabwo twamuguze nta masezerano bafitanye bro nagiye kubareka cyane ibyo masezerano uriya mutipe ntabwo bibareba right now wemeye kujya kuri emosiyo yuko yakoranye indirimbo na The Ben that's the problem nicyo kintu cyonyine bafite ntabwo element bamurisha barabatibe ntago bamurisha barabatibe ntago bamugaburira urakoze cyane gahundi teye irya kwinjiza n'abandi bose urumva gahundi teye irya no kuvuga ngo icyo bamutangiye ariko manje icyo nicyo nababwira cyo nuko element agomba kwihagarara no kuko ubunona ni wuyoboye tureke ndyo kuvuga ngo ni umuproducer ni we muhanzi hano none aha ubunona right now uri kuri reka ni we muhanzi element ari kuri hero kandi rwose icyo utemo kumva ngo agomba kwihagararaho uriya ni umwana muto yabamaze kumukanga bamuhurije ari nk'abatandatu saa 9 z'ijoro bamuhuriza ngo muri Kigali University ari wenyine baramutera nayo kumwe ngo n'undi studying akora muri leta ngo cyo kintu gifite amaso nk'ayo mutubu baramubwira ati ngo baramukanga baramuhabura niba muzi ko mufite amasezerano kuki mudastandinga by your own contract management mwagiranye mukajya gukanga umuntu kimafia saa 9 z'ijoro deka kankubaze element ubu tuvugana bamushimuse ntabwo bamushimutse ntabwo bashobora kukwirwa kugenda ku mategeko ariko ibyo bavuze element ahantu ariko ibyo terabwa mu bwa bakoze reka babwize ukuri mbabarira mbabwize ukuri buri muntu wese agira ikintu yifuza ibintu ubu imana yazambabariye ere akaba afite studio yiwe na wundi muntu bari gukorana kuko ngiye nago numva ikintu njye ahubwo narinzi ko ubu ngubu none ari bwo game igiye kuryoha sibyo The Ben yagakora indirimbo na uri kumva cyazaba na ngombwa na Elena White cyo na Cobris agakorana na The Ben bamaze kwishyira muri kona ite y'ubwoba bamaze kwikona renga ahantu runaka bishyira ahantu yuko bo icyo bagenda n'urwango ibyo bakore Ben murabizi byose abana bikangishije element bamuga ati nuko ari ikintu nk'iki ngiki ngo turagusoza abatipe bamusoza bafite ububasha bwo kumusoza ngo baramusoza ariko ngabaza rero ibi ngibi barabirwaniramo ariko ni kade muri kwicira ibintu ni kade muri kwicira indirimbo ya kade yewe rero sinzi impamvu ni kwicira kade se kade ibi ngibi birenze kade man umva ngo oya ibyo birenze kade nawe urabizi ari oya kade birenze kade rero twumvikana ikintu Brian hari ikintu muri kwire muri gusimbuka hari ikintu muri gusimbuka kandi giki kiri kurya ahantu turi kumwe nubwo deka turi kumwe gutyo hari ikintu muri gusimbuka iyi ndirimbo aya masaha ifitwe nande abantu bose nange ndayifite nange ndayifite n'amashusho rwose ure ahaburi kunyuma none se godfather we afite zaso flyer zaso uzoka gutyo se man uri kumva flyer zaso zaso bundi bose baraziposting indirimbo yagombaga kuba inyigombaga gusoka uyu munsi yari kuzasoka nejo iyo ndirimbo rero barashaka yuko isohoka indirimbo nago banze kuyisohora barashaka yuko isohoka ariko amajwi ya element atari muri iyo ndirimbo urakoze cyane umva icyo nkubwira rero ni iki ngiki
bo icyo bashaka ngo element ntibashaka kumva element muri andirimbo forget about amafaranga mane by'amafaranga wabivanye yene gakeye icyo bashaka ikintu ndi kukubwira ni element atari muri andirimbo ijwi rya element na de ben ndirimbe element warabivuga ho iki element arabivuga ho iki element bamuke yubwo babamba yaragiye yewe icyo nshaka ko harundi mu bonus ushaka kumva se nta muze abantu turabanje ngo Shaburije kumva ko element abasaba muteye ubwoba nta myanzuro agomba kwifatira n'ibyo ntashaka kumva. Nayo mpamvu turi live nimba utarubizi rero. Urakoze cyane. Element rero nawe aravuga ati mpamvu amafaranga ariko Godifa uba wiriwe. Mba niriwe. Ariko se wibaza ko ndinjije igihe ndiye bigera kuri tweet y'ibi bintu. Nakoze tweet imbere yanyu mwese. Iyi tweet imaze iminsi itatu nyikoze y'ibi bintu. Nibyo umuntu wakoze iyi nkuru bwa mbere. Ubwo bwa yanga. Iyo ndiye tweet nakoze imaze iminsi itatu niba atari ine. Icyo ndi kukubwira ni iki ngiki? Element nareka nkubaze nareka nanone nareka nkwibaze. Reka mbivuge ku mwana. Urabona nyamukuru batari gushaka yuko iyo ndirimbo isohoka iyo mazi. Reka mbivuge umva gahoro ukuntu imeze. Uburese gato. Element nareka kubi ndyarya. Urimo kunyumva? Element ntabwo ari ndyarya. Element ntabwo ari ndyarya. Ntabwo turaza kukwemerera nk'umwana muto. Ntabwo turaza kukwemerera ntabwo uraza gukunda. Element ntabwo ari. Element buri muntu akufata nk'umwana muto. Element yakoze iki? Element ndikumva kubwire element nawe aravuga ati mbere yuko indirimbo isohoka mu mpamba faranga mwanyemereye oya oya ariko bimeze niko bimeze ntabwo ko bimeze yarayakoranye yakoranye inama na basebuja uretse gato yakoranye inama na rondo rutete wavuganye na basebuja ndikukubwira no se wavuganye na ba element yakoranye inama na ba element yavuganye na inama na yakoranye inama na 155 twumvira yavuganye na element wewe uvuganye na sebuja si mama kaye kadomo kanya kanga kunyita ba murabuga sebuja ngo tugende gaki nokuba wavuganye na basebuja mane ntago makuru yose ngo ngiye kuvugana na basebuja amakuru yose ngo bavuga cyikanda makuru yose agomba kujyana abantu bakayamenya bakamenya makuru kufita makuru nuko bavuganye na nyirubwite niko bimeze none se nyirubwite kufita makuru ya nyaye ndi kukubaza none se uyu nguko ari kuvuga afite side yindi y'irundi ruhande aya masaka turi kuvuga gutya ereko wicyo hari muri Kigali anniversary hari aba server ibi bibaza ko ari Kigali universe iri mu gihe cyo kumenya intuza ngo kimwe cyambere cyabaye mu mateka ya bibi ibyo ngivyo ntabwo nshaka kujyayo ikintu muri kwirangiza brand ni iki ngiki sibyo twibuke ko uyu muziki ni business siko bimeze uyu muntu afashe amafaranga investment ndagiye kurangiza kuri aka kantu nani the cut niba umuntu afashe amafaranga akashya muri business hakabaho contract hakaba hari inyandiko niba amasezerano ya element afitanye na 155 amugonga ibyo amasezerano nicyo nango tukemeje amasezerano none se none se ko kubera iki yemeye kujya gukora indirimbo hanze kandi abizi neza ko amasezerano akaba bazi ikintu kimwe bazi ikintu kimwe Element nyine ni Element niba yaravuye muri muri gato Element yavuye muri country record siko bimeze oya ibyo gato ni rugero ngiye kuguha Element ni injije ntagaze gusoma amasezerano ntimujya mushaka kumuntu avuga numva ngo Element ni ko yavuye muri country record ntiyagiye amahoro kuko ntabwo yigeze agonga amasezerano yarafitanye na Nobja siko bimeze nibi indirimbo yakoze akayikorana ya David Yanani ya Kade niba mu masezerano afitanye na 155 hariho aho bigongana cyangwa bikaba bitabimwemerera 155 it's the right kuvuga ati mu masezerano dufitanye ntabwo ugomba kujya gukora indirimbo hanze for free umva rero ko masezerano afitanye mbere yuko ajya gukora indirimbo hanze yasomye ibyo bintu ntabwo birimo elementa zigusoma ni umuhanga azica amasezerano avuga none se amasezerano yayishe ku bushake hanyuma ajya gukora indirimbo hanze kandi muri 155 bimugoye birabyo rero byo kwitsinaza nk'abakobwa nasoke avuga iri kuri bimeze Ente niwe muntu nge mfana n'umuvuga nabi wicecekeye. Ubu mukora ibintu bihagaze. Sa mutima ntabwo bizagukunda. Oya ntabwo ari kumva. Twebwe turi ku kibazo cy'indirimbo. Turi ku kibazo cy'indirimbo bro. Reka makuru tuyaguhe rero kuntu hagaze. Aha. Amakuru kuntu hagaze nuko nguko. Yego. It's not about contract. Ntabwo ari ikindi cy'ikingo ikintu biki. Ikibazo ni kimwe. Ikibazo no mu bita Ben ari mu ndirimbo imwe. Ntabwo ari Kade. Ni Ben ari mu ndirimbo imwe nande na element that's the problem nyuma y'ibintu byose bya bo bivugiye yuko element naramuze akoze ibyo bintu kuri bo azaba ari ugusenyuka ko 155 ibyo bintu ko yuko element bazabimuziza anti ngagiye ngo irusorora umva ikibazo nkikubwire rero nange nkubwira makuru mfite naho aho ruzingiye umva aho ruzingiye ni ikibazo ku makuru mfite
ikibazo ni ikingiki naho ruzingiye nuko 155 ifite amakuru ko element bashaka kumutwara tugaze twumvikana ntimuze kubifata ngo mubivane muri business muyambura agaciro muyishyire muri showbiz gusa reka mbigusubiriye muri kuvuga none ureka no kubica ku rwandiko nawe ndabizi kutagira urya indimi kandi uvugisha ibi bintu biri mu rwango kandi rugaragarira buri muntu wese indirimbo se bundi barayikwasinze bose none kubera iki indirimbo igomba gusohokamo babiri kandi indirimbo ari y'abatatu twaranabibonye niki kibyishye inyuma niba ari no kugura abantu akishyura niba n'indirimbo itanishyuye bakayishyura ariko indirimbo igasohoka iyi ndirimbo bashaka gukuramo amajwi kuki se batari gukuramo aya Ben ngo hasigare Kade na Ere uzi kondisiyo iri gutangwa ni uretse gato kankubaze ahantu bishingiye kuri aka kanya deka bo bamaze kugira element nge kibazo mfite ni kingiki ntabwo ibyo amakontrakt n'ibiki byose uramutse usanze yuko koko ibyo bintu byabaye byo kumubwira ati tuzakumenasa comment yawe yabariye ibyo ngibyo ntabwo ibyo ngibyo kuvuga ngo bazamumenasa ibyo bigize icyaha aramutse afite ibimenyetso ajya kubarega kubyo ngibyo nitotezwa ibyo turaza gukora nicyo kintu kikomeye reka nze mvahanga dekati rerumva aho ngaho cyo kintu tutarageraho element ntabwo ari umwana nta nubwo afunze azi gusoma amasezerano urakoze cyane icyo mvuga ni kimwe n'iki nk'amakuru mfite nuko aya masaha amasezerano reka mvuge Kade na bose we wamukoreye irandi mu cyangwa umuri inyuma uri no gushyama yuko obetse ari muri mujya kuvuga aravuga ninga ninkari urete wumve umpaka kantu kumbika neza ara amasezerano ushaka kuvuga aravuga yuko element bamuzinyo ramubwira ati uzakora 155 gusa nta wundi muntu uzakorana urete gatsinzana impamvu ari kwagaruka nakubwiye ko ubundi wasanga Jumiar amafaranga yemeye gutanga atarayatanze none ahubwo wenda 155 kavuga turabizi niba Jumiar ari kugwereza 80 twe turashyiraho ijana ariko amakuru mfite nuko 155 ivuga ngo amakuru mfite 155 ivuga ngo amafaranga bemereye umukozi wacu tugomba kugiramo percentage element yo gukwirya muri iriya ndirimbo twumvikane aya masaha na element byagiye hano ndabizi ari kutwumva biravuga ko aya masaha bafata amafaranga urakoze cyane kugira ngo duce impaka ndamushaka kugira ngo ibintu bigende neza dekati sibyo niba bavuga mu by'ukuri ko muri mu murongo muri mfite balance nibafata amafaranga bemereye element angahe nibo bayazi wabwiye ko navuze ibihumbi 20 urabihakana ariko nge niyo makuru mfite kandi soze mbabariye ngiye gusobanura kandi soze ibintu narabizi uretse gato ukuri ibintu mpagaze ni gutyo uretse gato winiga ninkari kandi soze ijambo ryanjye mpamvu ni ukuvuga ngo aya masaha bareke amazimwe sibyo
kugira ntabwo 155 yahagaritse ya ndirimbo ngo ntibeho bayisibe oya amafaranga uretse gato uretse gato amafaranga bemeranye na Element aya masani bamwishyure indirimbo Element ayisohokemo haricyo bitwaye ayisohokemo bamwishyure amafaranga asohokemo indirimbo isohoke niyo makuru mfite ntahagazeho umva nkubwire rero naho muri gufata business mukayitira iruhande mukazana amaranga mutima gate kuri njyewe ari uko nguko yaba ari ndi update ivuye kuri bya bisambo kuko byaba byamaze kubona ko ibintu byo kumenasa ntabwo bishobora ibi deka abo bitibi uravuze ngo mvugana na Shondo Roketa uravuze ngo mvugana na timu ya Shondo Roketa ubwo gena vuze ati ayo makuru ntabavuye ntabwo mvuze wowe aho yavanye ashakora ayo makuru urete gato ayo makuru urete gato hari abo bayabwiye bakayakubwira ayo makuru yihereye na Element Element yanyibwiriye ko ikibazo afite niba mwishyura amafaranga indirimbo bari buyire kure Element narake kujijisha abantu Mara rero uravuze ko tugiye gusoza reka nze nkubwire ikintu kimwe sibyo niba turanga mu byukuri dushaka kugira ngo uyu muziki n'aya makimbirane ntagaruke uyu muziki tuwubungabunge nkuko mumaze igihe mubikora kubungabunga umuziki iki ukuntu ikintu kigiye gukora iyi ndirimbo muvuze ko twese twabishyira indirimbo sibyo element uri live ubyumve cyangwa se mu bimwohereze ubutumwa mu bufate ntagira umuntu n'umwe ugukanga as long as uzi kuri mukuri indirimbo ugomba kandi noneho na Kade nawe kandi noneho na Kade nawe Kade ino ndirimbo niba bashaka kuyikura muri Element ngo ayivemo nuramukigara n'ukuri n'uyisohore nawe n'uso iyo ndirimbo n'uso Kade n'uso iyo ndirimbo Element atarimo kanze nkubwire rero ubutumwa cyambere ikosa rya mbere ryo gukoze uraba urabugambanira bagenze bawe bikabiri cya mbere ntabwo muri okay kabiri uraba ubaye complicity y'ikintu cyitwa mafia style muri no game n'inganzwa n'inganzwa byose inganzwa mu buganzwa n'imuzi kandi nihere kade ubutumwa element agomba kujya muri no ndirimbo element ntiwamukange ino ndirimbo yari ishyu indirimbo warayishyuye byarangiye nimba mu mategeko ko bidahari n'ibice byose byo guhamagara umuntu saa cyenda z'ijoro mukamumenasa mukamubwira ati tuzakubabaza until ngo wicujije ibyo ntabwo bishoboka mani ibyo ngibyo n'amategeko agomba kubihana mani ubwo ni ugukanga umwene gihugu uretse gato Element aracyari umukozi wa 155 dufite ere niwe muhanzi dufite kandi ere indirimbo yanyu ni nziza wemeye kuyipostinga man ejo bundi mwese mwarapostinze ere tubikwiye nziza uri gukoresha muri bari ababa amaranga mutima brilliant urimo gukoresha amaranga mutima rwose ra oya ngiye kade nange ndabikwiye irandirimbo nidasoka harimo batatu bazayireke ntizigere na nibishure nibishure indirimbo isohoke c'est tout umusa bisuye umaze gusomera ubutumwa binikira ahangaha ntabwo muza gufata abantu muri gufata u Rwanda mukarugira mukarugira u Burundi cyangwa n'ikindi gihugu umva mu bitera bwo baryemewe nta byitera urakoze cyane bibwire bari okay element bampamagisha sakina jizo yes or not mutumwa tsomye bakoze inama ari kumanywa mutumwa tsomye bivuzwe ko bari gato bakoze inama nk'umukozi wabo kandi n'umukozi wabo bagomba gukora inama si umukozi wabo se gukora inama ntabwo ari gukangara yaba mukangara ari kujya kubarega ntabwo byemewe ntabwo ari umwana ibintu byose bibakubaje ni bani kigarugira ngo bose bari ariko umutipe ari gukimana ariko kuko yari kugira ngo uhinge rutazi kusoma rutazi kugenda ariko reka nkubwire Godfa sinzi ikibazo sinzi ukuntu byagenze ndabizi neza yuko ushaka yuko umuziki nyarwanda utera imbere nta makimbirane arimo uyu muntu atabanjye reka nkubaze ejo mu gitondo indirimbo nisohoka buretse ejo mu gitondo indirimbo nisohoka irimo kadera de bello nyine biragenda gukibagiza iki ndirimbo nisohoka ni ejo indirimbo nisohoka irimo kadena de bello nyine ere yavuye mumbwira comment yawe ya mbere uburetse gato ntabwo iyo ndirimbo nakwemera kwisohoka twarwanya ntisohoke umva nkubwire byaba bibabaje uretse gato dekati kade biravugwa ko hari umuntu unyoreje message ntabwo rivugwa ari we ambwiye ko kade yishyuye element amafaranga yose ya korabo yaramwishyuye ariko andi makuru mfite bivugwa ko amafaranga yishyuwe ari miliyoni ebyiri zo gukora audio yamwe zo gukora indirimbo nk'umuproducer amafaranga ya korabo ahangaha biraza kwitwa ibihuha kugira ngo kade ubwo bivugwa ko hari umuntu umpaye message kandi nzi ko ari umuntu wa hafi wa kade avuze ko yishyuye element amafaranga yose ibintu ni bibiri rero niba yarishyuye amafaranga yose Element
I mean indirimbo igomba gusohoka niba niba ihari video irahari ariko amakuru mfite nuko video abo basore batayifite video ifitwe na 150 twumvika yego ko niba uretse gato tukaduca impaka kade iyi nkuru ivuye ku muntu w'inshuti wa hafi wa kade umva nkubwire rero kade kandagize kuri aka kantu kugira ngo nabasezere reka udusezere ariko uzi yuko ino ndirimbo Godfather nta niyo afite nta niyo ndirimbo cyane ubwo ntayo mfite nta kibazo ariko ntabwo ndi ntabwo ngiye no kugenda n'amanaje nimba ayo makuru ufite ngo indirimbo irimo 155 nuvuga ngo that's the biggest misinformation I've never seen in my life. Okay, now you have misinformation, that's why we are here. We are here to change the opinion. How can we change the opinion? That means the opinion of the election. How can we change the opinion? How can we change the opinion? Niba amakuru ava ku bantu ba hafi ba Kade, bivugwa ko Kade yishyuye elementi amafaranga yose. Nta dena mufitiye. Urimo kunyumva? Kade arabuzwa n'iki gusora indirimbo elementi arimo. Guahi dinai sohora niba yari cyuye niba yaramwishyuye cyatashaka adayikora kumvikana erega kadarumvikana na erarumvikana ikibazo era amagara kadakabimo ikibazo era no ikibazo niba yari cyuye ndirimbo nta dino afite elementi ikibazo era afite nuko umumenasa hano dusasinzobe uvuze ko hano tubonye makuru ko kaje yishyuye elementi sibyo nabo barabizi kade ararwana niki niba ari muri business nafata indirimbo umuhanzi yahaye umuhaye club yaramwishyuye nta cyamubaza afite nabandi ndirimbo y'abanyarwanda kaje kuvuga ngo ndirimbo ngo ndayivamo ngo mumvanemo ngo kwera ko bantanze nicyo kibazo nicyo duteranyije aha ngaha right now no element rero nasohoke sibyo ibintu ni bibiri aya mafaranga element aremera gusubiza amafaranga bamuhaye kugira ngo akemure indirimbo niba nibashaka kuyisohokamo bandi atabisanga ariko se kubera icyo arinda kuyisohokamo kandi muri gufata element ntabwo ndi kumisohokera cyane bro muri gufata element mukamugira ngo mwamutse wowe umuhanzi bigeze bamumenaje ibyo amafaranga menace niyo nashaka kumva none nta kintu ushaka kwivugaho nimba kuko byabaye iramutse ihari uretse gato iramutse ihari byaba binarenze n'iyi live habayeho menace yo kujya gukanga umuntu ngo bazamugirira nabi ibindi bitwa twakora uvugize umwana akarengano ngo atazanagonga ni nacyo tukiri dutarangije aha ngaha right now ibyo rero ni ukuvuga ngo icyo ni ikiri bitandukanye n'iyi ndirimbo indirimbo na menace yakorewe umuntu kade indirimbo ntuyifite shyira umuzigo hanze none turebe bazaje iyo kontra bazayijyane mu mategeko ariko ibyo bavuga ngo muzamena se umuntu ibyo ntago birimo shyira umuziki ibi ngibi rero reka nze nkubwire ko umuntu uri inyuma yo kundi bidasohoka uvuga ati ni muswe elementi nacyo gukina abantu elementi aravuga ati muha amafaranga munsigayemo elementi yagiye mu ndirimbo akora audio amaze gukora audio ajya muri video ngo ntagashaka isohoka ku munota elementi aravuga ati wa logic ayi kandi ibintu uzabimbwira nyuma elementi aravuga ati muha amafaranga yanjye indirimbo yanjye isohoka nareke gukina abantu uduhaye abantu babiri bakwandikiye kugira ko yishyuwe kandi ariko se nari none se Godfather wowe bakubwiye yuko elementi bamurimo amafaranga angahe kugira ngo indirimbo isohoke cyane urakoze cyane elementi mbere y'uko bajya Tanzania urukunyumva bivugwa ko ninjye nkoresheje amagambo bivugwa ko bivuze ngo ibyo bintu ntago mbihagazeho nta evidence ko ngira evidence ifatika nibyo nabwiye nkuko nango muri kuvana ibyo mwaguye ntago mufite inyandiko nta notero wabitinye ko biravugwa ko mbere y'uko bajya Tanzania bamaze kwishyura miliyoni ebyiri bamwishyura nka producer bagombaga kujya Tanzania ariko umukire wa finance ya ndirimbo ari we Jimmy yemerera elementi miliyoni 20 ariho haruje izo 20 rero nongere ngusubize misinformation mfite watangiye uvuga ngo nzare kritema ndagase gato yariko uri kuvuga manzi nyumve yabivuze yuko ngari reka nyine reka zero aho nongiye kugaruka kugira nantu 155 iziramo muraza kunyumva kandi nyemera muraza kumva point yanjye noneho elementi abwira abo bakorana nabo ngiye Tanzania gushutinga nabonye kiraka umukumva uretse gato wabuletse gato yariko yabaye nta muntu n'umwe ubizi wabuletse gato that's not true nyine reka nze mvuge iyo that's not true ariko reka nkubwire amakuru that is not true okay element aragenda abo bakorana na company imufite uretse gato basebuje baramubaza how much money oya turekera aho ngaho elementi kuko nari kubibira n'imana gatima yanyu muri kungira elementi unamusura n'ubu
urashaka biological n'umuvuga yuko element indirimbo yakoreye hanze ya 155 akajya yikora bugegera nyine kujya bashimuje batabimenya yagiye kujya muri Tanzania arabahamagara ababwira ati ngo ngiye gukorana indirimbo na The Ben ngo baramurekaragenda nyine biologic n'ibuzigeye mu ino game yumva neza kandi ntabwo dushaka kuvuga kutayizi ntabwo nyizi oya cyo ntabwo nyizi ariko ikindi kandi iyaba nonaha harimo ikibazo cy'uko atarishyurwa ntago amafaranga rero yatuma afata umwanzuro wo guhita avamo indirimbo igasigarana abo bantu babiri niba koko pe wa mugani ibyo bintu byumva neza nkuko tubikomye ntago ikibazo ari amafaranga kade agatwerereza abantu ariko bakaba ikibazo ni abantu mbona The Ben kuko bazi ko myisura yabo bazagaragara nk'injije zabo mu mateka y'u Rwanda iyi ndirimbo amafaranga aboneka akishyurwa element indirimbo izasohoka atarasohoka umva nkubwire ukuntu ibintu bihagaze ikintu kibaza umusa yo iyi game musa uyizi ntabwo uyizi my friend the car ntongere kumbaza icyo urabizi ko nyizi cyangwa ntabizi nimubizi neza uzi ukuntu byatangira babaranye ngo baza akabazo kanyuma mu gitondo ino ndirimbo isotse iriho Kade iriho na The Ben bonyine wakomeza ukabyemera ukabihagarara ukabwira abantu ngo amarangamutima ngo uyafidinga abanyarwanda turimo ariko nawe turi kuvuga ukuntu ibintu bimeze kandi abizi neza ko ubizi wibica ku ruhande niba uretse gato twumvikane ikintu kimwe reka njyewe ngendagiye reka nkomeze mbakurikire ntabwo ibintu byo kujya mpuzana amarangamutima niba business ni business niba mbere yuko ugenda reka dusoze ibi bintu rero niyo mushaka kubaka mukavana ibintu mu bantu amarangamutima navemo niba hari contract bitaragenze neza uyu mwana yishyuye muri cyo kuzana ibintu amarangamutima mba nkubwire rero ukuntu ibintu bimeze kuye tubisubire mana n'aka kanya element bamu bihuye na bamuzanye ku busa umva se nyine byumve neza nimba ari contract kuki batamwishyuraga bari batamwishyura naje kwaregesha contract niba bataruzuje nabo bajye kumugereregesha contract rero bareke kuvuga ngo ntisoka ari kumugongesha contract nubundi yuko kandi mukanye maze kubyemera ko yasinye nk'umu producer ubukoze cyane aho ngaho rero uretse gato element ntabwo ari ikigoryi niba yarasinye ku producer bakaba bari kumusaba ibyo atakoresheje ibitari mu masezerano nareka indirimbo isohoke hanyuma noneho nibashaka kumwataka yitabaza inzego z'ubutabera niko bimeze cyangwa atwereke ko yarengana ariko muzaga mukatubwira ko ibintu mubigeze ibaze ko ibintu murimo muravuga ibintu ibaze ko ibintu murimo muravuga atari byo byatu atari byo ntanabwo ibyo byatuza ibyo twakabaye kuvuga akaba ari niyo mpamvu akaba ari niyo mpamvu ukuntu ibintu bigiye kugenda uranyica uko niko kuri uyu muziki tuzaba bakatukoresha ukuri apana amarangamutima ukuntu ibintu bigiye kugenda kuko icyatu uzanye twamaze kukirega hirya no hino kuri byo kugenda nitwa kirenze element n'umukozi wa 155 element n'umukozi wa 155 nuko ngo kwiki ibintu bigenze ngiye wengiye na ndababaye gatembere kugenda kadusoze sobanukiwe ngiye
yewe ndababaye kugira ngo yewe asobanurire nubwo ngo twamaze kumva ikindi gitekerezo nyine afite igitekerezo so gahunda kuri meza no kongoko turabizi neza twese nibitekerezo bya abagiye bandikira abandi wabyumvishije ukuri dufite mpagaze uje na kwijana nuko haraga kundi hababajwe no kumva ya makuru yuko element yakoranye indirimbo n'abasore badahuza forget about money si bya amafaranga si iki yakoranye indirimbo n'abanzi bacu ba mbere ari nabyo bamubwiye ati ntasubira ku indirimbo and ben ati usibeshye indirimbo isoko yanze arimo amajwi yawe ngo uzabure ibyo tuzagukorera ngo ibyo twakuri the ben tuzabikuma inshuro zingahe mafia style ngo bashaka gukora agakundi gashaka kwigira abantu batutazi ibyo sinzi icyo bakeka kare icyo gusa nge uko mbizi ninjiji nuko nko bihagaze gateso ariko se mfite ikibazo ko dufite umuha ko dufite umu producer mwiza ele none kubere ibyo bintu by'ama beef agomba kuzajya gukorera yo kugira mana ino ndirimbo mwabantu mwebwe mutarayumva ndayiba ninzi nimbabwira ngo ninziza pe ninziza ku rwego rwo hejuru nawe wibaze wabonye kuri post iwe ariko reka nze ngende kureba kuri account mbere yo kugenda nugenda iriya ndirimbo iracyariho iriya flyer iracyariho ni irihe jambo wabwira Kevin Kade right now njewe Kevin Kade ni yihangane atuze gusa ikintu mwisabiye Kade indirimbo nidasohoka nkuko mwayikoze muri batatu ele akavamo ngo uyisore na The Ben bumuntu w'umugabo niba unanahombye n'ubundi bwo ufite nuko hano muri game niko bigenda umuntu arahomba akihangana cyangwa se akanunguka iyo ndirimbo uzayihorere pe nimukenera kuyisohora muzayisohore mwese muri batatu nkuko twabibonye ibyo bintu niwe wihangane ntubyiteho indirimbo nidasohoka muri batatu niba ari n'amafaranga ukayabura uzagera uzabwira abantu bazagufasha reka tubyite wenda ko ari ikibazo cyo kwishyura da niba ari ikibazo cy'amafaranga Kade uziranye n'abantu benshi itwerereze hasi hejuru niba ikibazo cy'amafaranga iyo ndirimbo yishyurwa ariko kugira ngo iyo ndirimbo isohoke ariko niba ikibazo cy'amafaranga ikindi kintu cyanyuma wabwira element ni igice elewe ni umunyakuri n'ubundi yagiye kujya gukora iyo ndirimbo ele azi gusoma ere azi ubwenge ere kwanza ubungubu nawe ndabizi neza ko ari mu ntambara kuba ubu none hari ele uri hejuru abantu bose bari kumva yuko ari ele uri hejuru nabyo ndabizi neza ko nawe ari ikibazo kitamworoheye ariko ere shyira mu kuri rwose wagiye gukora indirimbo hanze amasezerano warayasomye iyaba uzi neza yuko amasezerano akugonga ntabwo ari kujya guhemuka nawe guhemukire 155 kandi ari abantu mukorana bya hafi muhorana ari umuryango wawe ariko niba nta tegeko na rimwe wagonze ukaba warakoze indirimbo nk'umutima wawe mwiza nk'umuhanzi ushaka kugira ngo nyine ibihangano byawe abantu babimenye banabikunde nta muntu wiyara sinzi ukuntu biri bugende uko baguteramo ubwoba kose uko byagenda kose nushaka uzabivuga cyangwa se ubwira abantu bawe ba hafi ariko iyo ndirimbo ubu umuntu w'umugabo isohoke niba ni sinzi icyo kibazo kizavamo hagati ibyo bintu ntabwo ugomba kuba birimo kabisa uri umu producer uri umuhanzi wemerewe kurimbana n'ushaka wemerewe gukorera indirimbo ushaka sibyo akiye muri 155 kandi akaba arimo iyo logo yanyu iyo jingo yanyu kubera ariko rimwe mwayimukoreye ariko uri umuhanzi mani ele ugomba gukorana na Bruce indirimbo ugakorana na Ben indirimbo ugakorana collab kubera yuko ni wowe dufite none se niba tugufite kuki abantu bamwe bashaka kugira uwabo bonyine urakoze cyane Gate thank you for your contribution tonight thank you ubwo abanyarwanda mwamaze kubyumva ibyabaye byose uko niko kuri kwacu twagiye